Minota cumi n'ibiri n'irenze ku isaha y'isayine za mu gitondo ku muri studio za BNB FM mu mwezi turabifuriza kugubwa neza cyane abakomeje gukurikira ibiganiro bya BNB FM mu mwezi tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza tubashimira cyane aba batangiye kuva mu gitondo kare bakurikira ibiganiro tubagezaho bagenzi bacu baba batambutse kuri izi mikro muri Sport Insights kuva saa 12 kugeza saa 2 za mu gitondo ndetse dushimire nabo tuba dusimbuye mu kanya bimbundo yukuri Jonathan ndetse ni timu yose bakorana kiganiro imbundo yukuri BNB Sports Plateau nayo numwanya wayo aya masaha tuganira dusesengura ku mikino yose bihari hirya no hino kwisi turayisesengura yose nta kibazo kiba gihari kandi namwe ibitekerezo byanyu tukagenda tubiha agaciro aho waba waciye hose ku mbuga nkoranyambaga Twitter Instagram Facebook aho waba waciye hose rero burya tubiha agaciro cyane ndetse no kuri YouTube channel ya BNB FM umwezi aho herereye rero turakwifuriza ikaze muri iki kiganiro kiganiro kimara amasaha 4 yose nta kindi kivugwamo uretse imikino gusa turaza kureba ibihari hano iwacu mu Rwanda tureze kureba mu byukuri no kuri no mugabane wacu wa Afrika ariko wenda iwacu mu Rwanda turaza kwibanda mu mupira w'amaguru bigendanye cyane ni birimo biravugwa ndetse na championnat y'icyiciro cya mbere mu Rwanda ibigenda yitegurwa byose turaza kubicamo cyane nyuma yaho rero nubundi abakunzi ibikipe ya Kiyovu Sport kuri mu cyumweru gishize bageze gutya bakibasira umusifuzi kazi Salma kuri uyu munsi rero baraza kwitaba ubuyobozi bw'ikipe buraza kwitaba Ferwafa ku isaha y'isaa 9 turaza kubigarukaho turaza kuganira mu karere birumvikana umurundi wa mbere ugiye cyangwa wa kabiri sorry ugiye ukanagiza ikirenge cye muri Ligue 1 y'abafaransa n'umusore Yusufu warayasinyishijwe n'ikipe ya Nice mu kiciro cya mbere turaza kubiganiraho cyane nabyo twumve i Burundi baramuvuga iki no mukinyi iki turaza kureba ku mugabane w'u Burayi ikipe FC Barcelona yago wari kuza kubona intsinzi mu gikombe cy'umwami umusore Osman Dembele yaje kuyifasha ku gitego kimwe baje gutsinda nyuma yaho ikipe bakinaga ya Mallorca yaje kubona ikarita y'umutuku turaza kubireba kuri uyu munsi ni derby mu mujyi wa Madrid mu gikombe cy'umwami ikipe ya Real Madrid iza kwakira ikipe ya Atletico Madrid mu gihugu cy'Ubwongereza bisa nkaho ikipe ya Manchester United duwavuga ko yakandagije ibirenge ku mukino wa nyuma w'igikombe cya Ligue ni yababeshye kuko kujya gutsindira ibitego bitatu ku kibuga cya Nottingham Forest nubwo ari umukino wo kwishyura ariko amahirwe menshi arahabwa ikipe ya Manchester United n'imikino rero yabaga hariya ku mugabane w'i Buraya ndetse n'andi mashampiyona nko mu gihugu cy'Ubudage bakinaga tuze kureba mu isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinnyi naryo ririmo riragenda rigana ku musozo hariya ku mugabane w'u Burayi kuko iminsi ni mike isigaye ngo iri soko rifunge ibihari rero bivugwa byose turaza kugenda tubicamo muri rusange muri aya makuru yacu yo kuri uyu wa kane namwe rero tubifurize ikaze aho muherereye hose bakunzi ba BNB FM umwezi mumeze mutse Hallo maestro waramutse neza papa Messi naramutse neza ndashimira nizera ko nawe ari yego umeze ute wowe nari na satane turashima gitare eh ebure yakurinzwe kawuri muzima mwana ibindi biza nyuma yego nta kiruta ibyo kubaho nicyo gishoro nacyo wabyishira mu mwanya wanyu kubaho nicyo gishoro byo nacyo wabyishira buriya uyu mwuka izamutse gutyo kumva uzamuka neza nacyo washinze nyagasani nacyo aho wayishinje iki umuntu ahumeka bigacamo ndakumva ntabwo nabura kubavuga nk'umusportifu by'umuhanda ko nk'umureyo mbona ikosura mushiki wacu yakoze ryatuma yinasirwa kuriya byanze bikunze nawe si umuntu kimarayika ni umuntu yakosa nk'abandi bose yego ariko ntabwo ikosa ariko sozwa irindi niba rero ndayikosa ari umuntu ibyo byagomba gukemuka ari izindi nzira byagombaga kunyuramo mujya mutubwira muri bya bifaransa byanyu ngo photovoltaïque c'est pas la guerre c'est pas la guerre c'est
paragera umupira nago ari ntambara ubure se baskaro bagira ntamba umupira uhuza abantu nago bera uko batanye eh hariya narabagaye kabisa ntanatwe bari ubwenshi bwacu nago twakuri ibintu nkabiri gusa uko dutetwa mushe dukoze nkabiri ago nago dukene kumve ngo ndi kugira ngo mu Rwanda ngo abantu byamatsinye hirya yo za Kongo no batabiye cyane eh cyane cyane nago cyari gikorwa cyiza oya bigaye bigaye hari uburyo ibibazo biho kandi akagira no buryo bishemuka kandi bigakemuka mu nzira nzima bizari nka ziri kabisa kabisa eh ikaze kubateza na skidiyo ndo n'azi bose nabo muri kumwe muze shehe y'umusuza cyane eh shehe ndamusuza gusa gripe yamufashe gripe yamufashe kuva ku munsi weje ubwo arwara ubukira akoze cyane papa Messi arakoze cyane iyi ni papa Messi rero dusuhuza cyane kandi natwe tumusuhuza n'umukunzi wacu cyane nongere nibutse nyabona abantu bafite gahunda yo kwiga amategeko y'umuhanda cyangwa bafite ibizamini bya provisoire hano ari website yitwa twara usangaho imyitozo yagufasha kwitegura icyo kizamini bakakubwira ngo kora ikizamini utekanye kandi ufite icyizere cyo gutsinda umwitozo wa mbere ni ubuntu kuri iyi website noneho twara rero kabura urubuga rugutegura cyangwa rugufasha kwitegura ikizamini cy'amategeko y'umuhanda ukora ibizamini by'umwitozo bigufasha gufata neza ibyo wize ndetse ukanagira cyangwa ukanigiraho nibishya ushobora kwiyandikisha ukamenyaho uhagaze mu buryo bukoroheye urumva rero aba nibagane iyi website ni www.twara.rw uko byandikwa cyangwa uko byumva twara.rw ukagira gute rero ugakora ibyo bizamini kuri wowe ufite gahunda yo gukora ibizamini bya provisoire ku bindi bisobanuro rero ukana uhamagare kuri 078 78 283 86 iyo rero ni utwara alo baramutse neza baramutse papa filimini rusheshe papa filimini amakuru yawe amakuru ni meza irusheshe muramukanye iki rusheshe tumeze neza mbambara bintu byose ni sawa kabisa akavura ntagahari oya akavura karahari ikirere kimeze neza rwose ahantu hose tubateze yombi rero mutugeze ayo makuru yego muri vapuri yanditse nta kivugwamo Vapor uko nta kintu gihambayera. Gatekeke. Vapor icecekeye. Eh. Icecekeye rimera reba buryo yazasohoka mu bihe bitari byiza iriho. Eh arye bizarangira buri abare abanye bari mu mvune ni bagaruka. Tongera ikajya mu murongo. Eh muri no minsi maze minsi ba baryamisha. Ego. Ariko byose mu mupira bibaho biriya bintu. Tugomba kwikurikirana ntabwo tugomba kwitererana ibihe nka birayi baho kuri buri ekipe rero umukunzi wayo ntabwo baba agomba kuvuga ngo biriya ngo ayiveho oke birumvikana ayo makuru rero tubateze yombi kandi tubahaye ikaze urakoze cyane yitwa papa Firmino yitiriye rero umuhungu we umunyabrazil Firmino Gorilla Games ku munsi w'ejo mwarabyumvishije abanyamahirwe bagomba kugabana miliyoni zirindwi kubera ko batsindiye jackpot y'ukwezi kwa muri uku kwezi kwa mbere hagati y'itariki ya 13 n'itariki ya 14 bagomba rero kugabana miliyoni zirindwi nawe rero amahirwe nk'aya ngaya ntakajya gucika kanza akanyenyeri 8 7 8 urwego ukajya handitse nimero 9 kuri 9 ariyo jackpot ugakina ku mafaranga 500 rero habaguha imikino irindwi ukavuga uburyo yagenda icyavamo then nawe ugatsindira miliyoni zirindwi birashoboka yuko waba ari wowe wenyine cyangwa muri benshi mukagabana izo miliyoni zirindwi ni website ya Gorilla Games naho birahari ni www.playgorillagames.com ukagira amahirwe nawe yo gutsindira izo jackpots ndetse n'imikino hirya no hino ugatsindira akayabo kubu ngubu rero muri Gorilla Games bakubwira ko bw'umwihariko hari uburyo bwinshi burenze bumwe bwo kuba watega ku mukino umwe wonyine ukagira ibyo utsindira hamwe na Gorilla Games rero tegana rero ucyo kizere ndetse unafite umutima w'uko ushobora kuba watsinda
gutega rero mu buryo bworoshye ukoresheje na application za Gorilla Games ubona muri Google Play ndetse na App Store. Turi kumwe na Skol, turi kumwe na Rwanda Revenue Authority, turi kumwe na Mango 4G, turi kumwe na Rwanda Form, turi kumwe na Fitflex Gym, turi kumwe na Jirdia Paper, MK1 Popal Agency, iFix Technologies Limited, Sportland, Airtel, Dreams Computers, La Gruar, Confiance Trading Limited, turi kumwe na DSTV Rwanda, ndetse na UTB, turi kumwe na Tsinda pe, abanyamahirwe bakomeje gutsindira ibihembo binyuranye muri gahunda ya Tsinda pe. Kuri uyu munsi miliyoni ya Minerva iratsindirwa, ibikoresho bitandukanye, ama computer n'ibindi byose kuri uyu munsi ku munyamahirwe baraza kuba babitsindira muri gahunda ya Tsinda pe. Nawe rero ntakajya amahirwe nk'aya ngaya agucika. Amafaranga 200, 300 na 500 ashobora kuba yaguhindurira ubuzima muri gahunda ya Tsinda Pay. Halo, halo. Yes, DK. Oui, yes, yes. Waramutse neza. Waramutse neza, waramutse. Ya, tumeze neza ya Nyarugenge. Yego, yego, ndavugana nande? Muravugana na Elia. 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 Elia, Elia, Elia. Yes, yes, Elia. Ni Nyarugenge. Ya, muze kutugira muri cyose mutubwire. Yego. Amakuru ari kuvugwa mu nyine ngo Aubameyang ngashobora gusubira aho yavuye. Kuri Aubameyang? Muze kutubwira kuri Aubameyang amakuru ari kumuvugwaho. Luka Modric nawe mutubwire. Luka Modric. Cyangwa Modric mwaguze ejo bundi. Ura twaguze ejo ni Modric. Ya, makuru y'inyine turayakeneye, tumuze kutugereramo mutubwire. Urakoze cyane, urakoze cyane. Elia. Elia rero. Tumuze kungerera muri Chelsea yange. Kadenisi Mugasura tereyo nizane umwataka afashe Ruvumbu na Onana. Twisubiza umwanya twatije AS Kigali. Ariko umushoferi atwaye abagenzi. Abagenzi bagatukana bahana shoferi Kiyovu nibabarirwe ntiyabatumwa pe. Sinzi ubutumwa bwa Kadenisi burya kugira ngo wumve ibyo bayanditse biba bigize. David waramutse neza. Waramutse. Waramutse. Mwaramutse neza muduhe aya gasogi tubaye ikaze. Urakoze cyane Joas. Kadenisi ubutumwa nabubonye irankunda Jackson. Ati bitendi Jackson South Africa Pretoria ndabakunda cyane. Mutubwira makuru ya Yusuf ateye iteka football y'u Burundi niyugurire inzira abandi nibyo. Tigo y'inyamata nawe turagusuhuza. Ati papa maestro urakoze cyane tubaye ikaze muri plateau. Mutubwire Sancho weekend arahari. Tubabaje rimwe tugezeho umukino wa United. Izabaye Jean de Dieu bwo twisegure. Mwaramutse neza ikaze Sidik tubahaye ikaze Kabeza ndabemera urakoze cyane. Mutabazi Inosa nagusuhuje cyane n'abagenzi bawe nkunda nkunda uburyo mutugezaho imikino. Muze kumbwira kuri Chelsea ndetse na APR mereye Arizona Phoenix yitwa Mutabazi Innocent. Ubwo ndabiba nakira na telefone ya nyuma. Ndimo ndasoma ubutumwa kuri YouTube channel abakunzi bacu babanyarucyo karikari bakatwereza ubutumwa. Yitwa David ati Cedric bonjour na makuru mufite ku rubanza rwa APR na Adir FIFA nta mwanzuro iratanga. Honore nihori imbere tumwaramutseho Team Sports. Bujumbura twaraye duserebura nkaho twatwaye World Cup. Nyange is a better than Maguire. Ati Sidiki kaze Hakizimana yitwa Hakizimana Emi mwene ngango ati finally ghost igitego ya kibonye. Yakibonye muri bitatu ekipe ye yaraye itsinze Nottingham Forest. Abandi rero Manzi Patrick ngira ngo niwe uratwereje ubutumwa. David Munezero Musa Ngendanzi Deo Abdallah Shimyumuremyi Joseph na Mutabazi Innocent n'abandi bagiye batwereza ubutumwa kuri YouTube channel ya BNB FM umwezi. Tubashimire cyane ubwo n'abandi tuza gukomezanya muri iki kiganiro. Alo. Yego yego. Aramukoreza papa maestro. Kadenisi Kadenisi. Ni kaze kaze turi kumwe na David na abonye mutorize. Umubonye hehe?
ndamureba mu ishati nziza cyane. Ah, Denesi. Umeze gute ka Denesi? Umeze neza. Ubutumwa bwawe ntago nari mbusobanukire. Ibyo uhamagara tumenyere ka Denesi uhamagara. Bwa butumwa rero bwa karakani musomye nakubaza gatumushofera twaye abagenzi. Eh. Mushofera mugenda gutukana abashobora kuba umushoferi. Mhm. Ni mavu nashatse gutanga urugero ko kivunye ikipe imwe ibajwa mu makipe 16 nk'umubyeyi nka Ferwafa. Mm. Abafana baratukanye ariko ntabwo ari Kiyovu yabatumye. Okay, Mwashira n'inkoni izamba nk'umubyeyi Ferwafa, ni ikosa Kiyovu ikoze bwa mbere abafana bayo bakoze ariko ntibazongera, gusa ni iki inkoni izamba. Okay. Nibyo wari washatse kwandika? Ibyo wicira kuri telefone rega burya biba byiza ka Denise twenye tukakumva. Oya nta kibazo, umeze neza nta kibazo. Urakoze cyane B&B abayikurikira bose ndetse na ka Denise Mugasura. Lucas, waramutse neza. Waramutse Sidine. Ubu rero ni ka Denise Mugasura ndetse n'abandi benshi batwereka ko badukurikiye n'abandi baca kuri ku mbuga nkoranyambaga zacu nka Facebook, Twitter. Hose rero tujye tubasuhuza izo mbuga nkoranyambaga zacu, cyane cyane nka Twitter. Urumva Twitter nshaka ko abantu 100,000 ntibashoboka. Abantu 100,000 ndashaka abantu 100,000 mu minsi mikeya cyane. Urumva abantu baci bagi bakoresha Twitter yacu ni BNBFM umwezi. Nshaka ko bitarenze nko kuwa mbere cy'umweru gitaha. Ariko bura muri weekend harimo amashoka akomera muri Premier League cyangwa n'ahandi hose. Nshaka ko kuwa mbere cy'umweru gitaha abantu 100,000 nibishoboka. 100,000 kuri Twitter ya BNB. Tube tubagezeho. Urumva? 100,000. Eh. None aha muri nuza. Nko kuwa mbere cy'umweru gitaha. Eh. Ikera. Niba tumaze tugere kuri 80, ugere kuri 90, ugere ku 100. Ibyo birashoboka. Kwihe kugeza kuri 80. Birashoboka ariko. Yeah, birashoboka. Ubwo abantu rero bagiye baca no kuri Twitter yacu, ibiriho amakuru agiye atandukanye. Twitter ni BNBFM umwezi. Instagram natwe nuko nguko, hose na Facebook hose nuko nguko ni BNBFM umwezi. Ubwo rero byose rero ni muri iyo njyana y'imikino muri rusange. So twatangira rero duhikaza abadukurikiye, ariko nongera kubwira abantu ko gahunda yatsinda pe. Iyi gahunda irahari, abantu gutsindira ibihembo binyuranye muri iyi gahunda yatsinda pe. Uyu munsi abanyamahirwe baratsindira miliyoni ya Minervare. Urumva? Miliyoni ya Minervare iratsindirwa uyu munsi, n'ibindi bihembo harimo za mudasobwa. Mudasobwa bakuye muri Dreams Computers. Uyu munsi baratsindira amagare 5. Urumva? Smart TV na smartphone 5. Uyu munsi ziratsindirwa muri gahunda yatsinda pe. Harimo mudasobwa imwe, miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda, imashini doda, amagare 5, smart TV na smartphone 5. Byose biraza gutsindirwa uyu munsi muri gahunda yatsinda pe. Wowe utegereje iki rero? Utegereje iki? Kanda akanyenyeri 5 6 9 urwego ujye muri gahunda yatsinda pe. Miliyoni ya Minervare, miliyoni smart TV, amagare 5, smartphone 5, zose muri gahunda yatsinda pe. Birashoboka rero yuko uyu munsi nawe biwaba umwe mu banyamahirwe. Amafaranga 200, 300 na 500 bishobora kuguteza imbere mu buryo utakekaga. Iyi muri gahunda yatsinda pe. Abantu rero nibayigane. Igihembo nyamukuru kirimo ni modoka Hyundai Tucson ifite agaciro ka miliyoni 15 z'amafaranga y'u Rwanda. Ni gahunda rero yatsinda pe. Umuntu abagomba kubyuka muri rusange aha gahunda shwadira abantu
Nimero ihamagara ni 0792 942 445 cyangwa 0788 12 41 01. Ku bindi bisobanuro imeyi gahunda yatsinda pe rero amafaranga 200 amafaranga 300 na 500 ya guhindurira ubuzima ukaba wajya muri umwe mu bamiliyoneri cyangwa ukabona amafaranga ya Minerva kuko byose barabitsindira muri rusange. Yes, nibyo ngibyo rero umuntu yaba ajeho umuntu yaba avuze kuri abo bafatanyabikorwa bacu harimo niyo Gorilla Games nkuko nabigarutseho ku mugoroba wejo United yahaye abantu agafaranga imbere ya Nottingham Forest uko kabakangana kose ariko yatsinze ibitego bitatu byose ku busa itsinda ikipe ya Nottingham Forest isanzwe wayo mu gikombe cya League Cup hariya mu gihugu cy'Ubwongereza. United umwavuga yuko yateye intambwe yeru igana ku mukino wa nyuma ishaka n'igikombe iheruka 2017 ntiyababeshye bitego bitatu ku busa. David umuntu yavuga yuko n'umukino United yego ni Nottingham Forest ariko mu byukuri performance aba basore ba Manchester United barayi bagaragaje cyane cyane umusore nka Rashford niyo gukomeza kwishima ko n'umusore uri mu bihe byiza sofa kugeza ubu Marcus Rashford bo ari mu bihe byiza ariko binakomeye kurushaho kuri we kuko ntabwo nubwa mbere tumubonye kuri uru rugero ntabwo abantu bigeze baduta ku mpano ye ariko yagiye aca mu bintu bitandukanye n'amaboko atandukanye bigaragara ko yahuye wenda n'umuntu nyawe umufasha muri gahunda ze umukinnyi ashobora kuba afite impano ariko babifashwamo mu buryo butandukanye iyo hari uwayibonyemo cyangwa uwakubonyemo ubushobozi runaka akamenya uko abigufashamo imikino icumi n'ibitego icumi izi ni statistike ziba ari nziza iyo nabarebye kano kanya sinkubeshye mbona uretse uriya mutoza umunoro w'umusoft cyane ndavuga witwa ngo ni Gareth Southgate ariko kano kanya niba atari no muri babiri ba mbere bashobora kuba bakina ku kuntuza ku rugo ruhanda caho rw'ibumoso simbizi niba hari nk'umuntu uri muri forume za rushuro bita nka Saka ukina ruhande rw'iburyo kano kanya barimo gukina ruhago warebana rutahizamu wabo nka Harry Kane mu byukuri ubona ko abongereza bafite ubusatirizi bukomeye mu bakinnyi babo izi mpande zombi sinzi niba zakorohera uwo ari we wese arumva ni amahirwe bagira rero amahirwe bagira so gusa kuri Marcus Rashford yakoze akazi ke nyine ibiriya ni ibintu ubona ko amaze kubikora inshuro zirenga imwe ebyiri kuva mu kibuga cye udribura abakinnyi batatu igitego cyiza yaratsinze karindwi ugera imbere y'umuzamu nabwo ugatsinda igitego ni ibyo twabonye Valeri nyine umutoza muha kuko ku munota 50 nakangahe yahisemo kuramo 5 n'8 n'9 gutyo yahisemo kuramo ari bitego bibiri ku busa nta n'impamvu buriya cyane cyane ko ufite umukino wo kwishyura kandi ufite n'abandi bakina ni iki kwereka agaciro bamuha ari muri forme sidika ari muri forme zikomeye igitego cya 18 muri sezo mu mikino yose so ni bikwereka ibyo umutoza yigeze kumubwira mu bihe byashize ati nzakenera umwataka nyawe ariko uri umwataka muri iyi minsi football ntago ari ngombwa numero 9 akaba mail biteri wenyine ndavuga kuba pointer hariya kuba byumva kuko mu myaka yashize twabyeretswe yuko bakiri nka ba Cristiano batsinda ibitego 30 muri sezo cyangwa 40 muri championnat cyangwa bagatsinda nk'ibitego 40 ingahe hafi 60 mu mwaka wose Messi yigeze gutsinda 90 ngenda kandi ntago yabaga ari umupointer so bari yabo bateretseho n'umuntu bagiye batanga ikere iki ndavuga nivo runaka ku buryo abandi banayikurikiza ariko birashoboka ko umukinnyi uca mu mpande ashobora gutsinda ibitego byinshi no kurusha barutahizamu muri football y'iki gihe n'imikinire y'iki gihe so bravo kuri Marcus Rashford ubona ko fiziko marita yari sharpness yari yongereye umupira we w'ibihe byose n'uyu nguyu ku myaka 25 anakomereje kuri iyi ritme ndakurahiye no kuvuga ngo
ushobora no gusanga ugasanga nka totaliye agize amahirwe yisezega komeza gutya agakora nitaha gutya naba wine runi aba bakura mu nzira mu bihe by'imbere kubatsindiye ikirebe bitego byinshi kuri iri tima riho aho umukino ushobora kubonamo igitego birashoboka birashoboka cyane ni ikibona yahinduye se parpor uryo tumuzi ari umwana uzamutse aratsinda ariko gasanga consistency iragoye ni iki yahinduye sofa kugeza magingo ama Marcus Rashford nk'abandi bakinnyi babongereza bagiye babaye introduced cyangwa bagiye babaye introduced mu bakiri batoya uyu ni Louis van Gaal wamuhaye umwanya mu mikino ya Copa ya kino championa afunguranye nawe afunguye kuri Arsenal no yamuhaye match ya mbere bakina n'ikipe yitwa Midtjylland muri Europa ahubwo Arsenal niyo afunguriyeho Senari ni Premier League yafunguriyeho ikintu kigaragara cyo nuko binjira ari batoya iyo batageze management abenshi tuzi uburyo bazimira cyo ni kimwe ariko uyu nguyu yagiye akora ibintu bitandukanye mu kiboga ariko akagira n'izindi activities ziri off pitch turazizi zo kurwanira uburenganzira bw'abana kugahorerwa ku mashuri yinjira muri gahunda z'ibitabo amasomo yabo n'ibiki byose uziko byamuhesheje MBE kuva ibwami warabibonye ni nk'ipeti ngirango iwabo hariya ni ku muntu yaryita icyo ni kindi gusa mu kugenda ca mu maboko y'abatoza batandukanye nabyo ku mukinnyi muto yihindura abatoza na club itari ku murongo burya ikora rya burigenda ari guhingira gahoro gahoro arumva icyo ni kindi gusa ariko nanone nawe yarafite ikibazo cya mindset isa nkaho idakomeye impamvu nkubwira ko idakomeye uyu ni umusore wakuze ari kumwe na nyina wenyine yakuze ari kumwe na nyina wenyine burya afite na murumuna we mutoya umukurikira bakanavuga neza yuko buriya uko byamera kose ibyo bintu no mu muryango bikunda kubaho jarike buriya yateri murayizi wacu yo tuvuze ngabana ba mama buriya bo haramahirwe macyabahoya ariko buryo umwana no wababyeyi bombi yaba ari umubyeyi w'umumama yaba ari umugabo kuko buri umwe akina role ya SDK ku bantu rero batagize amahirwe burya iyo wagize gutyo ukabana na papa we wenyine hari cyubura gitangwa n'umumama kuwakuza afite umumama wenyine hari cyubura se cy'igitsure kiva kuri papa kuko iyo bavuze ngo uyu muhungu ni uwa nyina baje bati umuhungu yaratese baba bafite magatushe kari soft ukuntu kubera ko urabiza abamama n'uko abamama ntabwo iyo sura bayigira wenda ya na igitsure gikanga umwana cyangwa nababyeyi nyine niyo mpamvu ubona n'imega n'imizimi baganaho nyine waburundi ariko ngo nyina wawe ntabure icyo ni ikivugwa cyane so hari ntuzo uburyo mentalement ntago ageze kuba wa mwongereza nakubwiye ni wabo hariya ne kavukire ageze kuba ari umubyeyi warezwe na mama we wenyine nako umukinyi warezwe na nyina wenyine ugasanga mentalement ntago ari for yego urumva abangaba rero bazi neza ko bafite impano batari na fall mu mutwe cyane banapfa vuba mu mutwe ugasanga bisabose impano ye usanzwe umuzi so ariko noneho byamugezeho n'ingaruka zikomeye kuko rabyibuka bakimara kurata za penalty muri yero baratukwa cyane nabasaka nabande urumva nibuna bibona buriye nyuma ya yo kurata ziriya penalty muri yero ntabwo nkasaka byigeze bimutushaho cyane urabona ko Mantaruma ukuntu akomeye yongiye kwitagaruka icyakije Jadon Sancho nuko yakomereje mu Budage urumva kuko nawe yarayirase ariko uyu nguyu yaragarutse miforumeze nuno ziragenda zisubira inyuma akora sezo mbi cyane ishoboka urumva so nyuma yo gukora sezo mbi nyuma y'ibyaba Rangnick ibici bije byose ubona bitashinga bitagenda aho bamara yo gutishiraho no mutoza nibyo nakubwiye ngo rimwe na rimwe hari umuntu kuzaho mu buzima ugasanga yamaze kumenya ibutashobora gukanda ku buzima bwawe Sidik agasa nk'ukwibutsa icyo uricyo no mu biganiro byaganira n'abakinnyi batandukanye kuri WhatsApp umutoza nyirizina
yagiye yiganira na buri mukinnyi ndavuga uyu mutoza Ten Hag nawe afite ibyo yaganiriye nawe nkuko yaganiriye nabandi twabonye urugendo rwo rwa mbere afata icyemezo cyo kujya gukora pre-season ibanzereza pre-season nyirizina y'ibyumweru bibiri yishyuriye umugabuzi w'umutekera yishyuriye umufizika trainer aragenda muri leta z'umwe za Amerika akora sport ye akora ivuduka yo mukwiruka atangira no gutyaza imiterere y'ikirenge cye byose nyira ngo twigeze no kubicamo hano tuvuga uburyo aherutse no gupostinga iyo foto uburyo imihagurukire mu kwirukanka basanga yakoraga amakosa yo gutangiza nk'ikirenge cy'ibumoso akwiye gutangiza iki buryo ngo birakonta uruvuto du technique twose no tudetaye uwo mu physical trainer aramufasha cyane araza ahura n'umutoza bakomereza kuri pre-season iyo uri kumwe n'umwarimu nk'uyu muzima rero usanzwe ufite ya mpano akakubyutsamo cyangwa akakora icyo bita brainwashing biya ibintu bipfuye muri wowe na media bitoroherega media ntago ari friendly ntago ari bushuti wawe mujyana heza rukuriza uwo munsi byakugarikana batangira no kukubwira ko winyine nta byawe narewe ahantu hatariho media yo kenshi no kunguka iteye so Sidik kuva muri pre-season yatangiriye hejuru aguruka fiziko makosora ibye urumva araza ahura n'umutoza kuva muri Afrika ipfo yitwa Benni McCarthy noneho precisely utoza abazamu nako abato abastatiriza abasatirizamo Sidik agira icyamwongeraho urumva kuri finesse ye ku buryo ashobora kudribla ku buryo ashobora kuko icyo bita imbaraga ntugitoza afite imbaraga nyinshi cyane na tiri ikomeye vitesse ntugitoza ariko buryo precision umuntu yaye gufasha kuyitoza umuntu yagufasha kumenya uburyo imipira uyitera mangle uyiteramo timing yayo poto ya mbere uyitera ari ari yakabiri uyitera ari ari umuzami ihagaze gutyo bigenza gute kuko noneho imbaraga ziri no mukino we ni zimwe ku bakinnyi baca ku mpande buriya numwe mu bakinnyi bari direct nukuvuga ngo we azasatira abadefanseri aho bari ntaga kwepa abadefanseri ashaka ama espace asatira aho bari noneho mpa buriya nta myugariro numwe Sidik ukunda kubona umwataka muhuzaho amureba amaso kuyande nimwe nabibona undi muntu basa nkaho bafite tushimwe bari direct baza bari direct gutya bakureba ntibaca ku mpande n'uyu muhungu wo muri Arsenal Martinelli nawe ni style mwubona ko bari direct cyane bari direct dribble zabo ziba zifite n'ukuntu iyo bihuta biroroshye kwerimina abakinnyi batandukanye kuko baba bari kuri speed yihuta cyane so izo forme rero zagiye zubakwa zikarinda zigeraho kusoreye mu mutwe impano yo gusa nk'iyongera kwibutswa n'uyu nguyu turimo kubona kano kanya ugeze none mu myaka yo gukina umupira burya 25 abari imyaka yo gukina umupira kuko aracyafite igihe kinini cyane ibitego 10 mu mikino 10 unstoppable nkuko n'umutoza we yaje kubitangaza nyuma y'uyu mukino Marcus Rashford wafashije ekipe ye kwitwara neza ndetse no gutera intambwe igana ku mukino wa nyuma ishaka igikombe ndavuga ekipe ya Manchester United iheruka 2017 David amuvuze neza kuri uyu musore uri mu bihe byiza rukase muravuga ati akomeje gutya wenda abongereza bakunguka undi rutayizamu mwiza wenda nka waza gufatanya na Harry Kane usa nkaho ari we rutayizamu ino minsi wenda wabongereza umaze igihe kinini cyane abongereza ariho bagenderaho no kuri equipe nationale yabo no mukinnyi kuva yaza wenda kuko ariwe mbona wahikuyemo nka highlight muri uyu mukino current form zo ziri kubigaragaza ko ari umukinnyi uri kwitwara neza ni bitega 10 mu mikino 10 iheruka kuva bavuye mu gikombe cy'isi urumva ko ari kuri form z'ubuzima bwe ikindi Rashford ubu afite 25 yinjiye muri Manchester United ya 2016 ndumva nibwo yinjiye muri Manchester United ni ya Louis van Gaal 2016 nibwo yinjiye muri Manchester United ni imyaka 7 inyuma ni umwana wa myaka 18 yinjira atsinda za Midland yinjira atsinda za Arsenal arahita na konfirma ngaho n'amasezerano bahita bayavugurura turibuka bavuga ngo igihe ndibuka atsinda nka Arsenal itego 2 Arsene Wenger baravuga ngo uyu mwana wa mutsinze ngo mu bitondo yarafite ikizami cya shimi ngo yagiye kugikora yarakiri umunyeshuri akiri mutaho ngaho ageze mu myaka yo gukonfirma Manchester United yasaga nkaho inose zitangira
banamushidikanyagaho ko burye kipe igezaho ijya gukoresha wa mwaka iba yarasize mu masezerano ipfa guteganya vuga iti we never know nago turaguha amasezerano y'imyaka 5 reka tuguhine wenda n'undi umwe tuzarebe kuko hari igihe nanone uwa amasezerano umuntu yigiye kirekire bikakuviramo kakubera umuzigo kuruta uko yakubera igisubizo kaya Jones bamukozeho bati wavuye hano kujya gushaka kandi wakine kutagifite umwanya aranga yarafite contract igomba kugeza 2023 Manchester igomba kuyubaha niba yabyanze ese kutagaragara mu kibuga ko nimvune nibazo bihari uyo akabaje ari umudefenseur ukomeye nimere nye yariyo yambaraga wayimuhaye ati muvuge muvuye aho ngaho yansanza avuga kuri Rafael Varane arayimwima hari giye nanone amasezerano yigiye kirekira b'umuziki uyu rero kugira ngo Manchester igeraho yemera ko umukinyi atangira sezo ye ya nyuma amasezerano ya nyuma sigaranye nuko nabo batabagezaho bagushidikanyaho ariko suyu koko arakura biraza gukura kuko zino kipe nini ibyo David yakubwiraga mujyana amahamanuka hazamuka ngomba kwirwanaho nutirwanaho kazi yako barakujugunya midira guta abafana baraguta baragurundi nuko bakora none se bo bimeze gute Barcelona batangiye kureba nsufate batari ko kudakura Rafinha barimo barangwe twamukuye ibaza kudakura Rafinha reka mbe muretse wenda jari numuhashye we direct abagoma no kugira ngo musaruro ansufati uri wakomesa agenda uri ubuka amafoto mesa mu bira tumbonye umusimbura wa njyanga bamuhana numero 10 bamuhana numero 10 batangiye kumuramu maso bati kudakura bimeze gute hano wowe urumva bageza hazamuka uyu muhungu hari giye cyageze Manchester United iraduta Rashford ntago ari izina rindi wajya gukoreraho introduction iremereye David akweretse bimwe wenda mubicamo n'inyuma na bimwe mu bintu wenda binagenda bituma bavuga abantu bakwishuninga mentality yawe n'umukinnyi ku mpano ye akinjira tukimumenya ntabwo ari kwa kuno umukinyaza agakubita muri ekipe ya mbere agasura muri ekipe y'abato akagoroka muri ekipe ya mbere Rashford twamumenye te injira muri ekipe ya mbere ya Manchester United kandi ifite nabataka benshi bakomeye ariko arinjira la persa abona umwanya azi ibibazo bivutse kuri we simbizi nani bameze nk'abakinyi binaha bakora ruko bageze kuri deadline za kontra zabo United yari yemeye uko injira mu mwaka wa nyuma w'amasezerano bavuga batashatse yanigendera akubita imikino ejo undi United iravuga iti na mbere yuko twajya no kumusaba kugandira indi kontra reka twoyigeze wa mwaka twabitse reka twageza 2024 noneho tu nawe tukomeze tureka kora ayo masezerano ariko sofa ni umukinyi kuri ubu baba winga bafata imipira ewanu kavuga uti karabaye baro nibimugezeho muri profondeur like Mbappe ari rukanka baro nibimugezeho wewe nyine ameze gutya bano bakinyi baba bazu umupira burya bakinga bazu umupira babaziranye arakureba akavuga turi amunazo umupira babaziranye aka following nango mba pa ku following abona yuko uri kiga uri gikara nago shoboka nago Vinicius Junior yirwa komanta ku mafoto yawe andika ati Clark abona yuko uri gikarani nuko ngo hari ikintu kimurimo kandi koko nicyo ngiye kwerekana abantu ko wa mwana w'imyaka 17 umukino wa mbere uje gatsinda igitego muri Europa ibitego bibiri muri champion agatsinda ikipe ya Arsenal uwo mwana bafite impano ikintu cyaje kuza kugeraho kikamwica ubanza wenda nabyo biba muri process zo gukura wenda ko abakinyi bamwe na bamwe yageze aho agira izina amafaranga yayabonye ahimbwa amafaranga menshi n'agakinira muri ekipe ejo nabonaga ari materanye imishahara ya Arsenal ikipe ya mbere kuri calculatrice avuga ati si ngombwa yuko biba ya calculatrice ndende ijya imibare myinshi ndabona ntiranyije no kuri ingi y'ibyahura akinira ekipe yemba itanga amafaranga yo yakoreye niba nundi bayamuha kucyo tutayaguha hari ahantu byageze biba abafrene yakuze mu buzima we na mbere bugoye avuga ko nibiryo bimugora ku ishuri agira initiative nziza banayimuhera umudani mu gihugu cy'Ubwongereza mu gihe cya covid abantu baramushimaga ariko asa nk'uswitching off ari no mu maboko y'umutoza uvuga ko unamworohereje ndavuga ole wagakwiye kuba namufasha wahoze ari rutayizamu uyu muhungu aswitching off turamubura agatangira guhusha mu occasion yoroshye yaya ndiyo gutsinda ku buryo bworoshye
ariko none hayagarutse franchement Eric Ten Hag harakazi gakomeye akoze na groupe ye nibyo twavugaga ba Benedict McCarthy harakazi bakomeye bakoze kuri uyu muhungu kumwereka kongera kumugarurira icyizere ubwo akigirira icyize agakora ibyo ashoboye agakora ibyazi kandi arimo arabikora neza ni byiza kuri Eric Ten Hag nibyo ni recap ntago yari gusuzugura ngaza ni ikipe ya kabiri ni ikipe mu kicoro cy'ambere bakinaga nayo Nottingham Forest byongiye ni demi-finali arabizi ko igikombe cyari cyo cyose gishobora kuba cyagira Manchester imyaka ibaye myinshi cyane imyaka w'inumwa kwa gatandatu igikombe cyose cyagira Manchester cyakwakirwa neza n'agashobora gukora rero iriyo kuba yasuzugura umukino wari wo wose bahungu we bitwara neza barasubiza na Vegost nawe yaza kubona igitego cy'icyambere Fernandez nawe aratsinda nawe urimo gukina neza ibitego bitatu ku busa ryari joro ri perfect kuri Eric Ten Hag n'ingaboze igisigaye n'ukureba burya iyo consistance kuvuga kuti uyu musore arakomeza atware kugeza sezirangiye ni nabyo Roykini wa mugaye ntaje akunda kubivuga yabivuze n'icyo ngicyo yavuze ati ese araza iyo consistency gukomeza abantu bavuga bati uri Iran ariho nonaha Saka Rashford na Haaland ni attack y'umuriro yaba ni kipe bazanaza no mu kipe ya sezo abantu bati oya Rashford faze aritangira mbere ya Coupe du Monde nabwo yarahari cyane ubu koko yaje ese arakomeza twari no mikino y'indi 19 mikino 18 n'ikipe isigaranye muri championnat asoza meze gutyo hari competition uyu mwana gari naco bagiye kugenda ari mu gukina neza hari Anthony bazanye hari uyu muhungu mushyashya sorry Jadon Sancho nawe uri kugaruka nahe kugira ngo abereke ko hano bose bahamusanze kandi ari we grand frère wabo na afita ku kazi n'ubundi umuntu z'inzu buri uyu nguyu umuntu amusabira kuvuga ati ntuvunike kuko ibyimvune byo nta dini bigira ntago birewe uyu ngo byanguyu ariko urabona ko ari mu bihe byiza ari mu maboko uyu mutoza ku munsi wejo sinzi yabarebye umupira hari umupira Fernandez yanze gutanga arusho tumupira uje hano kure cyane izamu kigena kuri ku buryo nawe yirebye nyiranga aravuga ati nibyo nkoze ni ibiki ariko umutoza yaramuhitanye yaramuhitanye kuko gice cy'ambere cyanarangiye nta nubwo ngo yanategereje kagira mu rwambariro yabimubwiriye muri koridoro ati nta muntu ushobora kuba yambaye igitambaro nk'icyo ngo afate decision nk'iriya ngo nubwa mbere mbibonye kuri kapiteni urumva ati nubwa mbere mbibonye kandi sinzongere kubibona ngana muca harakomeza abandi bakinnyi bumva umutoza uri serious nyine so ikindi n'uyu rutaheza mu metero nk'ebyiri ghost nawe wafunguye konteri ye bano bantu ba stiri nk'iriya rero ntago baba bafite profile zimwe n'umuntu nabo ba Rashford ntago ari ba Martial ba dribble muri ubu buryo ariko uno mugabo arimo kofre ikintu cyitwa ngo ni presence ye na ntuza indeshyo ye na physique ye burya mu kugaburira abandi ama espace mu gihe cyose ari hariya aba bakinnyi barimo ba Marcus Rashford abakinnyi barimo nka Antony bakeneye kubi profita Sidiki kubera ko urabona ko umupira ku kirenge imikino ye ni umuntu muri maki kora iki ufite ukuntu urabona babarutaye izamu bakina umupira bakaba bafite ubushobozi bwo kuwuhamana kugira ngo abandi bikorere yoga mu gihe habayeho nk'imipira ibaye miremire ijya imbere guhamana umupira kudesiriba umupira mu burebure bwe ni ibintu ubona ko agenda yiadapta n'abandi yize amahirwe abona igitego cy'icyambere rutahezamu wagize umwuma burya nabyo bitangira kuba ikibazo kuba yabonye igitego cy'icyambere nawe kuri finishing nziza nawe burya byamufunguriye konte ye so uyu muholandi iriya presence kuri aba badefenseur muri Premier League yagufasha siritu mu gushaka bya bitego bitari clean aba ntago bagutsindira bimwe n'ibyo n'igitego yatsinye muri surface ya petite surface niyo yagisanze baro bayisanazeyo ahoriraho nayo nkwambwe ni muremure azafasha cyane cyane ku mpira y'imitwe binagendana n'uburyo wenda na Eric Ten Hag azamufasha kugira ngo n'imikinire ye ishoboke bitatu ku busa United ntiwavuga ko yageze kuri final umukino wo kwishyurira Old Trafford ishaka icyo gikombe yaba ari boost nziza mu byukuri cyakongera
kubona igikombe kitakurira stade ya United nyuma ya 2017. Tuzabigarukaho cyane. United ifite FA Cup niyo bahita bakurikizaho, birumvikana akazagaruka muri champion abakina n'ikipe ya Crystal Palace, kuko mu mpera z'icyumweru na Premier League n'imikino ya FA Cup iza gukomeza. Turaje mu kanya dukomeze kugenda tureba n'andi makuru atandukanye, ariko nkubwire ku Rwanda Revenue Authority twibutsa nyabona ikintu cyitwa IBM, fakture ya IBM. Tuyigire umuco kwibuka kwaka no gutanga fakture ya IBM. Abaguzi mwese, icyo ari cyo cyose uguze, ibuka kwaka fakture ya IBM. Ni uburenganzira bwawe kwaka fakture ku cyo ari cyo cyose uguze. Nawe mucuruzi, menya ko igihe cyose udatanze fakture ya IBM, birashoboka ko ibyo bicuruzwa byawe ufite muri stock bishobora gufatwa bigatezwa cyamunara. Twese rero dusore neza, twuba ku Rwanda twifuza, ariko tunaka iyo fakture ya IBM, kuko uzaba wizeye ko umusoro wawe uzagira mu isanduku ya leta. Ubutumwa bwa Rwanda Revenue Authority muri rusange kuri iki kintu cyitwa IBM. Tubigire umuco cyane kwa kayo fakture ya IBM. Nkubwire ko kandi turi kumwe na Rwanda Form, uruganda rukorera abanyarwanda matera zo kuryamira, matera zimaze hafi imyaka 40 abanyarwanda bazikoresha ubuzima bwa buri munsi. Ngo uruganda rero cyakomeza kubwira abanyarwanda ko izo matera zirahari, biciye ku ruganda birumvikana nyirizina, ariko n'abahagarariye uruganda bari hirya no hino mu gihugu abagera kuri 65 bahagarariye uru ruganda. Ushaka nayo guhagarara uruganda, rubagane ca ku mboga nkoranyambaga zabo cyangwa nabahamagare kuri 07 8 6 6 6 1 izo ni nimero za Rwanda Form. Ucona kuri website yabo ni www.rwandaform.com, iyo website wayiguriraho n'amatera. Nimbuga nkoranyambaga Facebook, Instagram, Twitter hose barari bitwa Rwanda Form. Ibanga ryo kugira rero umunsi mwiza mu byo ukora byose no kubaryamye neza kandi waryamye kuri matera ya Rwanda Form. Turi kumwe na Airtel, nabo muri gahunda zitandukanye amapack ya buri munsi baduha kugira ngo ubuzima butworohere. Airtel nayo mu buzima bwacu bwa buri munsi turayikenera. Mu masegonda 25 ziruzura tuze dukomeze n'ikiganiro Plateau.
Yasereka tugaruke mu kiganiro saa 5 zirenze minota 10 hano muri studio za BNB FM umwezi. Turacyakomeza kugenda tuganira ku mikino hirya no hino ku isi, birumvikana na hani wacu mu Rwanda turaza kuhanyura tuze kureba ibihari birimo biravuga, ariko n'abafatanyabikorwa bacu nabo tujye tubatera iteka, tubashimire cyane nyuma ya Rwanda Form, nyuma ya Rwanda Revenue Authority mukanya nababwiraga turi kumwe birumvikana na La Gloire Confiance Trading Limited, abangaba bazwiho cyane hano mu mujyi wa Kigali tugezaho ibikoresho by'ubwubatsi cyane cyane amakaro, amakaro twifashisha mu mazu yacu, amazu abantu barimo barubaka muri no minsi. Amakaro rero ni kimwe mu bikoresho nabyo bidimbisha inzu, kuko ukabona ko inzu imeze neza cyane, isa neza. Ayo makaro rero kuri ubu ngubu ni La Gloire Trading Limited bayatugezaho, nibo bayadukurira mu gihugu cy'Ubuhinde, mu gihugu cy'Ubushinwa, ari byo bihugu bibiri ubundi ku isi Lucas bizwiho kugira inganda zikora amakaro meza. Igihugu cy'Ubuhinde n'igihugu cy'Ubushinwa niho rero La Gloire Confiance Trading Limited bakorana n'inganda zo muri icyo gihugu, muri ibyo bihugu, kugira ngo batugezeho amakaro meza cyane. Mubagane rero abafite gahunda barimo barubaka, bageze igihe cyo gusasa mu nzu amakaro yo muri salo, mu byumba byo kuryamamo, mu madushe ndetse no mu bikoni, yose ayo makaro barayafite. Bakora rero hano mu gacinjiro ndetse ni Remera kwa Rwahama, niho bafite amashami. Mu gacinjiro bahamagara kuri 0788 63 9 7 cyangwa bahamagara kuri 0788 49 87 00. Iyo rero bayita La Gloire Confiance Trading Limited, za MDF, za Langet, ibi byose ni ibikoresho abantu basanga muri La Gloire Confiance Trading Limited. Yego, koresho ujyayo ukaguruka bishyira mu nzu yawe, inshuti abavandimwe bagusura bakagushima ubusirimu bwawe muri La Gloire. Hari mu gacinjiro rero ndetse ni Remera kwa Rwahama niho bakorera. Tugende rero, so birumvikana rero ko nibyo ngibyo nyuma y'iyo mikino itandukanye yagiye iba hirya no hino ku isi, cyane cyane no mu gihugu cy'Ubwongereza, mu gihugu cya Espagne. Barcelona nayo yateye intambwe ku mugoroba w'ejo, batsinze igitego kimwe ku busa Ousmane Dembélé buhoro buhoro, by'ukuri genda yongera gusubira mu bihe byiza, yatsinze igitego kimwe akora Barcelona y'inyuma. Kuri uyu munsi tuza kureba umukino w'ikipe ya Real Madrid n'ikipe ya Atletico Madrid muri Copa del Rey, mu gikombe cy'umwami, n'umukino uza kubera ku kibuga Santiago Bernabeu cy'ikipe ya Real Madrid, ni derby mu mujyi wa Madrid. Iyi mikino rero ni muri Gorilla Games, nta kibazo irahari muri rusange, abantu bayigiyeho bayibetinge nta kabuza. Lucas, indi nkuru irimo iravugwa cyane muri aka karere, n'umusore witwa Yusuf Nyange wo mu Burundi, wabaye mu Burundi bakabura no wakangana wa kabiri no wa gatatu ugiye gukina muri Ligue 1 championnat y'abafaransa cyiciro cya mbere, nyuma ya Saido Yusuf Nyange harundi murundi wundi watukandagiye yo Shabani Nonda. Ntabwo bizi se ko akinye mu Bufaransa, umuntu amwita umurundi, ni umurundi ariko ntabwo akina ikipe y'igihugu y'u Burundi. Ubwo abaye wa gatatu rero mubakina ikipe y'igihugu y'u Burundi ni uwa kabiri, mubakina ikipe y'igihugu y'u Burundi ni uwa kabiri, nta wundi. Ndayishimiye Yusufu bita Nyange cyangwa se Pogba, wawe mu gihugu cy'u Burundi, azamukiye muri azamutse mu gihe gito cyane, kumuko mu myaka n'ibyungu bibaye itatu yarakiriye wawe mu gihugu cy'u Burundi. Kuva rero mu Burundi ugaca gato yageze muri Turikiya, ndumva ikipe yaragiyemo tarayimazemo na saison, ahita akanagira muri Istanbul Basketball. Sezishize Bordeaux yaramwifuje, musimbuje Lola Koscielny irimo kurwana no kudasubira mu cyiciro cya kabiri, bayica amafaranga menshi n'ibibazo yari irimo Bordeaux birangira binaniye irimanukira. Iyi saison rero yarwanirwaga n'amakipe abiri, Lille
y'ibigwi vuba hangaha nitse n'ikipe ya Nice y'amafaranga kuri ubu ngubo ifitwe na wa mugabo w'umunya umwongereza Jimmy niwe ufite ikipe ya Nice uyu mugabo ufite na team ya Ineos birangira rero wowe umwegukanye miliyoni 11 z'amayero utabare mu bonasi ziziyongeraho ni nkuru nziza cyane ku mupira w'amaguru mu gihugu cy'u Burundi abaturanyi bacu ni nkuru nziza ku bo avuye muri projet ya Egrenoire Grenoire ntabwo ushano kwivuga hano mu Rwanda abantu benshi ntibanabimenye cyane c'est équipe yizina nkuko wenda wavuga za Vitaro za Interstar za maye mbere uhari za Musonga ati n'izindi mu minsi yashize yagize imbaraga projet yabashyiramo imbaraga babikora neza ubikora uko byagakwiye gukorwa byibuze wenda ku rugero runaka apana kwa kundi usanga umuntu akubwira ati nashyizeho academy cyangwa nashyizeho equipe ariko ugasanga ntabwo akoze ibikwiriye birangira hamwe na ma connection bari bafite ubona na Turkey ijya gukina equipe y'igihugu burya gukina muri Turkey bamushakiye equipe muri Turkey ndanakeka ko bwa mbere agenda batamutanzwe n'amafaranga hari bwa mbere agenda Yusuf ndayishimiye ariko bagira ibyo bumvikana ko mu giyokawu yajya gira hagiye nibindi bashora ko cyangwa niba bamutanzwe ashora ko yari make cyane ariko bamushyira ahantu hakwiriye bavuga bati ahangaha nagenda akabona exposure bidashoboka ko ejo neje wundi araza kugira ahandi hantu ari buze kuza kugera so fina roman nyuma y'imyaka 3 cyangwa 2 n'igice Yusuf ndayishimiye ageze muri championnat ya gatanu ikomeye ku isi championnat agiye kuba mu kanya marika ba Messi marika ba Mbappe yatangiye ari umumediateur ahanini ari hakorera cyane ariko nyuma aza no kujya gukora muri defense so agiye muri championnat y'igihugu cy'u Burundi atari mukuru cyane imyaka 24 ntago ari 20 cyangwa 21 ariko nanone si muto kuvuga ngo akeneye adaptation n'umukinyi baguze bakuguze buryo no mu kwezi kwa mbere baba akeneye impact yawe ako kanya aje rero hanga kugira ngo asimbure Dante bagore uvuga mu Burundi wakubwiraga ati barishinye cyane wabo kuko ngo aje ngo aro anarusha Maguire si Maguire ahubwo ni Dante Dante uramwibuka umunya Brazil erimo rakina sezo ya nyuma kapiteni wa Nice umukina sezo ya nyuma twamumenye cyane mu ikipe ya Bayern Munich n'ukugira ngo rero umusore aje kumusubirira ariko waze no guhangana kugira ngo barebe ko nabo bajya mu mikino yo kumugabane w'i Burayi so ni inkuru nziza cyane ku mupira w'amaguru w'u Burundi kuri bo ariko sintekereza ko ari igihugu kiri proche y'u Rwanda nk'u Burundi bitari kwereka abadukurikiye bari i Burundi baravuga ngo ava i Burundi ajya muri Turkey bamutanzeho hagati y'umbe 145 by'amayero ngewe nabwiye ngo ubanza ari nko kuvuga reka tugira ikintu tuba dukoze gito kugira ngo turiye ko ari ikintu kimurimo ariko bo baravugaga baramutse ikizere wenda turaza no kubigarukaho nyuma tukavuze reka dukubitire Burundi twumve mugenzi wacu dukunda kumwifashisha cyane n'umumenyesha makuru wa hariya mu gihugu cy'u Burundi Arsene Bucuti tunamusuje Bujumbura nabonye yabaye n'umuyobozi aruboniye mudi nabonye yabaye umuyobozi wa radio hariya yitwa Kanzendebera Ubuniye mudi. Niye mudi mugenzi wacu yamamaye cyane Burundi akora kuri yitwa Buja FM ariko kuri ubu ngubu ni umuyobozi yitwa Black FM. Black FM. Ndabona ariyo ayobora. Turamubaza rero tuti tubwire ntekereza ko afite we byinshi azi kuri Yusuf ndayishimiye. Kurutuko wenda twebwe wajya kubivuga kuko umukinnyi utambutse atangiye tuvuge ari Thierry Ndayishimiye muri Kiyovu tugize amahirwe akazamuka akagera ku rwego nk'uru nguru ntekereza ko nawe wayo urimo kumuganiraho uri Nairobi cyangwa uri Tanzania
CD kuri mu Rwanda ashobora kugira byinshi yakurusha kuri Thierry kuruta wenda wowe kuri bimwe waragiye usoma cyangwa waragiye ubona. Reka twumve rero kuri Arsene Bucuti ni gute mu kinkava muri championnat mu gihugu cy'u Burundi nyuma y'imyaka 2 n'igice akaba ageze muri championnat ya Ligue 1 isigaye narimo n'amafaranga urebye hafi guhinga yinga za Bundesliga na za Serie A cyane ni ikintu gikomeye. Reka twumve Arsene Bucuti aganira na Jean-Luc kuri uyu musore Yusuf Ndayishimiye Nyange. Amaro meza jari kifura yacu n'umwaka mushasha kuri we na timu yawe ya BNB umwezi nitwa Arsene Bucuti nkabandi umenyesha makuru w'inkino nsanzwe ndi nicegera curongo ishira mu ry'abamenyesha makuru w'inkino mu Burundi kugerekeye umukinyi Yusuf Ndayishimiye atazira nyange n'umukinyi nzi cyane gose kuva agitangura umupira w'amaguru hariya muri Kadebu Yenzi araduga mu cicaro ca gatatu mbere baranamushima mu wakinyi baranforceje ekipe yagomba kuduga mu cicaro ca kabiri ariko ico gihe ntibyashoboye gukunda nyange yacaje muri deuxième division muri ekipe yitwa Lerier imbere yo kuja muri deuxième division yari yabanje guca muri selection ya Bujumbura yabadakwije imyaka 17 iyo yari imenyerezwa n'uwitwa Alain Olivier Niyongi ko n'umenyereza Jumaine barashoboye rero kumushira hamwe n'abandi bakinyi baramumenyereza ariko ico gihe no kumenyesha yuko nyange muri aba bakinyi 11 batangura siwe yari umustar yarabandanje rero yitangaje muri Lerier arayifasha kuduza mu cicaro kuduga mu cicaro ca mbere bugingo ekipe ya Lerier Football Club yari irongoye n'umu mama yitwa Marie Gizene batazira mama Jean muramuzi ngaha muri Rari uyu mu mama rero afite ekipe yitwa Lerier yaduga mu cicaro ca mbere ariko nyange ntiyakinye muri uyu mugwa Lerier yacaje muri ekipe ya Aigle Noir de Fighters irongowe canke yatangujwe na Honorable Reverier Ndikuriyo nyange rero yarizewe muri uwo mugwa Aigle Noir arawufasha aramara amasezo atari make muri uwo mugwi mbere Aigle Noir yaramuhaye uburenganzira bwo kuja gupasa amatest bikanka Turkiya Hollande ariko igihe c'Imana nyene cageze nyangwe yarashoboye kuduza nivo yiwe atsinda ibitsindo byinshi cyane arafasha Aigle Noir gutwara championnat y'i Bujumbura maze gutwara championnat y'i Bujumbura rero vyamuviriyemo kuba umwe mu bakinyi beza cyane muri championnat yacu aca bana selection muri equipe nationale yagirije muri Coupe d'Afrique ariko kukanyuma ntiyaraja muri rujya rutonde rw'abakinyi 23 baje mu gikombe ca Afrika ca 2019 naho yari yagize zijya match amicale za nyuma zabere muri Qatar Tunisia n'ahandi rero uyu mukinyi nahatage muri kane ntivyamuciye intege bandanije akora araronka mbere n'umugwi muri Turkiya mu minota ya nyuma witwa Yeni Maratiyaspor aho maramo novuga saison ekipe yari gukoroka mbwamara yizi kwifita covid byatumye umugwi maintenant mu cicaro ca mbere acara Bria rero amaze ku Bria rakina saison nziza cyane gose gushuka naho Yeni Maratiyaspor ibona yuko ifise ikawu hiye umukinyi rero acaragurishwa muri ekipe ya Istanbul Basaksehir aha naho rero murazi ko yaheruka kubatsindira ibitsindo indwi kandi ari umukinyi w'inyuma mu isanzwe nyange yari yagiye ari umukinyi wo hagati mugabo akina defense muri centrale umukinyi w'umupolivo arashaka gukina hose ashaka gukina alpha ashaka gukina inyuma ashaka gukina hagati nkuko ashaka gukina nk'umusatirizi kanatsindira murabona ibitsinda tsinda muri super league uyo mukinyi rero kubageze ngaho ubwa mbere nuko yifashe nk'akazi cya kabiri yaramenya yuko bimubeshejeho icya gatatu yaragize kwihangana gukomeye cyane gose kuko yagize cyo bita patience kuko kwihangana kwiye rero nuko gutumye agera hajye hama yari umuntu navuga ko yumviriza impanuro nibuka igihe twigeze kuganira narigeze kubandi umwe mu bantu bamwegereye ico gihe nshitaho cyane vya football ubu nitaho basketball turanaganira arambwa tuzuzura amfasha publicité ndanabikora imbere ko baje muri kane hama umunsi mutuko turayaga twari kuri centre technique tuko turavugana n'uwitwa nyuma abana Shabane na Nyange ndiko ndababwira ati ihangane muwandanye mukora ntimucike intege ko mwabuze imigwi ico gihe yari yaronse imigwi niba ntihenze wa Kiyovu wari umukeneye cyane gose ariko ntiwamushima petetre ko batamonamo ko azoba igihangange hariho na za Lyon Sport yari umukinyi kuko urumva ko Nyange ni generation na bakarebe n'umukinyi numva imigwi yo mu Rwanda yaramumenya cyane gose kuko n'umukinyi w'igihagararo mu gihe uzi ko muri noheje tuza abakinyi bo hagati canke b'inyuma afite taye no mugeranya kuri taye nka by'urwatubyaye
uravye rero umukinyi acarambwira ati ivyo vuze n'ivyo reka twihangane kuko na Gael duhaye ndavyi ubu ari muri mukura yamaze season 12 ari muri championnat kandi ari umukinyi dusumba rero reka natwe dukore haciye amezi make nyangira nk'atanu yararonse isoko muri ekipe ya muri Turkiya ya ni Malatya Spor biranamuhira bigenda neza rero mu vyo navuga harimo no kwihangana kwatumye umukinyi ashika kuri nivo yiwe arakoze cyane mugenzi wacu Arsène Bushuti tuye hariya cyangwa ukorera hariya ibujumbura mu gihugu cy'u Burundi birumvikana uburyo musobanuro uyu musore Yusuf Ndayishimiye bazi Burundi nka Nyange nk'umuntu wa mugana umuzi wamukurikiranye nk'umumenyesha makuru w'inkino hariya mu gihugu cy'u Burundi aramukubwira pe uko aramuzi ijambo rya nyuma asorije yanagarutseho cyane no musore wagize kwihangana cyane mu byo yagiye aca mu byinshi mu buzima na witagira kwihangana yitegeze kwihangana si nekereza ko ari cyo wanageraho kuko naga ibintu bigenda uko tubishaka hano ku isi ibintu hari ibyo dufite ko control ariko ni byinshi tudafite ko control nk'ubu ushobora kuba wahisemo kuza kuba wenda wumva ushaka kwambara ibintu byoroheje nk'uko wambaye ariko niba habwiye nk'imvura nyinshi agakonja nago ntekereza kare kuraza kuguma wambaye kandi singe nako bavuga ngo kuko uyu munsi ushaka kwambara wenda ngo utuntu ngo turi relax ngo tumeze gutya ngo sinshaka imvura igwa nago bishu nago ibyo wabishobora icyo kibaho ikintu wenda mbona kimwe gihari sintekereza ko impamvu tutagira abakinnyi benshi bakina muri zino championnat zikomeye ari uko ino region isu region yacu ya Afrique de l'Est ari abaswa ari kugaruke kuri ijambo Haruna yakubwiye mu minsi ishize kinyi bacu ntibihangana surutune tugarukiye ku kinyi w'abanyarwanda icyo cyo ntitwihangana nibihangana icyo cyo nacyo kirahari ariko none ku rundi ruhande hari giye n'umuntu ajya nahantu none condition imbi cyane rwose condition imbi cyane nta ari bakabona yuko biranagoye ko ashobora kuba yajya nahantu hazima uvuye mu gihugu cy'u Burundi ugiye muri Turkiya mu kicoro cy'ambere nabwo ntago bikunda kubaho Nyange nibyo numukinyi mwiza ariko nago bibujije ko hari abandi bakinyi beza i Burundi urumva ko nakubwira ati nka Gael Duhaye Ndavyi naramuriyaga nkabona kandusha aturusha umupira nkabona ko numukinyi mwiza Gael Duhaye Ndavyi apoje ni mukura ko gasongere ke ni mukura na Vitaro ntabwo zabashije ntabwo yabashije kugera ku rwego rukomeye bakubwira ni uranabyuka ko gayere mu bihebye hari n'igihe mukuru yigeze kongera mu miliyoni 10 cyangwa 10 n'ibyo yongera amasezerano kuba kubana mukundaga Olivier akiri president wa mukura na wa mukunda ku giti cye by'umwihariko ariko urumva ukinye mukuru muri gihe rw'amiliyoni 10 cyangwa 10 n'ibyo ngongera amasezerano kuba babona ko umukinyi mwiza ariko yaje mu Rwanda trotari ntabwo Yusufu umupira we nk'uyu nguyu uyu mugabo wanasubiye iwabo Burundi Kwizera Pierre ari umumediateri mwiza Sidiki ushobora kuba cyane mu makipe arenze aho yakinyemo ahangaha za Simba na za Rayon Sport cyangwa za Sitoki Kigali ariko kimwe mu bintu gituma aba batrete bacu batagera mu makipe meza ku mugabane w'i Burayi nuko icyambere formation wenda yabusanga itameze neza bakamenyekana batangiye gusa nkaho bigira imbere ho gatoya mu myaka n'umuntu akagira impungenge mu kinga imyaka 2025 ukiri hano muri kano gace ubundi bisa nkaho byamaze kuba rate icyo ni kimwe ikindi cya kabiri ntabwo dufite abaja de jouer nge mbigarukaho hano mu Rwanda dufite abasherisheri tidike dufite abasherisheri ntabwo twe dufite abaja de jouer bafatika bafite ama agence akomeye ashobora gufata umukinnyi akamukura hano akamutwara nko muri Turkey akamutwara nko muri Hollande akamutwara nko muri Belgique wenda n'ikipe ya deuxième division ikamwemerera kumwakira ngo yinjire aho ngo akore imyitozo ibindi bize kuza nyuma bakamubaha naguma aho ngaho tuvuge ngo ndamukura hano mugeze muri Belgique mwinjize muri FC Bruxelles mu cyiciro cya kabiri bamwemerera gukora imyitozo sibyo bamwemerere gukora iki imyitozo
niba mushima bamuguri niba tamushima bamungaruri hakamo n'ikindi kibazo rero cyuko hano sinshaka kujya mu ngero zimwe na zimwe zigira gute ariko ubona ko sense ya business ya football sorry kabisa nago hano mu Rwanda abantu bayumva hano wewe wirirwa ubwira abantu transferi imbumbe umuntu yavuye hano muri Ajax agiye muri Manchester bamuhaye imbumbe umuntu yavuye muri hehe yavuye muri muri Ukraine agiye muri Chelsea imbumbe hano umuntu akumva ko ari hibura hari amafaranga weza ama equipe hano mu Rwanda ukumva ko no bakubwira ngo barashaka amafaranga direct bigoye ni gute equipe ikomeye ifite amafaranga iraza kuza kugura umukinnyi hano muri Kiyovu muri APR muri Leta ivuye iburayi ni gute equipe iraza gutanga amafaranga none ugasanga abakinnyi ashobora kuba bakwideplasa nababaye free free agencies nizo zibona zigurwa muri Afrika zizenguruka zigira gute zigira gute ni ukuvuga ngo rero kugira ngo ube waza kuza kugenda kereka nuza kubona visibility muri competition internationale zikomeye wagira chance ukayibona ukiri muto ye criteria ikomeye abantu bakavuga ati uriya muntu hari ikintu kirimo wenda ibihumbi ijana ibihumbi mirongo itanu dushobora kuba twabitanga kuko nabwo baba bafite impungenge okay arimo arakina neza ariko ari hariya reka tubanze tuze turebe ko nahangaha hari ikintu ashobora kuzakora turaguhereza ahubwo wowe ukaba washyira imbaraga mu kuvuga ngo namara kurenga hano cyangwa ni mu mushima mukamwohereza mu yindi kipe mukamwamugurisha twege pourcentage ni pourcentage yacu izaba ingiye iyo wenda n'urugero Aigle Noir yanga gutanga nyangi kuri ibyo bihumbi wenda 40 by'amayero ajya muri Turikiya bese ki Burundi batana byanga je dut foro kuna amafaranga anagezemo nibyo bihumbi 40 nabonaga benshi bi Burundi babitwandikira I doubt ko nibyo bihumbi 40 byatanzwe ari njye ugeze kuvuga ngo byaratanzwe nyine agenda hariya ngiye ngo ari case y'uyu muhungu uko byari bimeze nigeze kubikubwira kera ndakubwira ni hari umwe mu bana mujijinganyijeho hano naravuze ni umutoza nzamugirira ibanga uzira yerezo urumva wamujijinganyije avuga ati umukinnyi se uvuye hano i Burundi bari tekiniko maruko nabageze ariko ndashaka umuntu wese ndamubwira nafite imbaraga nkurikije uko nabirebye ni wanabireba umutoza ntiyabiha agaciro ariko ubwo siyo yari destiny nyine wenda niya naza hano mu Rwanda rigiye byaye no kumubroka ugasanga na gize chance zo kugenda nahanga Sidik habamo icyo kintu cyo kumva ko i Burundi umuco wa football barawufite kuruta mu Rwanda barabyumva kuturuta nabi cyose kigihari ni ukubona abo bajan bafatika bashobora gufata ayo matara abakinnyi bamwe na bamwe bakaba babatwara hariye ikindi kiyongeraho hari ukutaba wahubukira udutoya tube twakubroka udufaranga duke wenda abakinnyi bora bagira ibibazo ugasanga umukinnyi yabuze miliyoni ahise akubita amasezerano rimwe na rimwe bikanagora n'amakipe yamaze y'umukinnyi afite kontra hano kugira ngo bideplace biragorana kereka babonye wa muntu uzagatanga amafaranga menshi kandi nakubwiye ngo biragoye kugira ngo ikipe zirazateye imbere zize hano zigure umukinnyi hano zimujyane hariya biragoye so uyu niyo chance yagize ajya mu ikipe no yo muri Turikiya imanuka deuxième division sha covid iraza covid ije aguma muri première division ikipe ni yamanuka yikoza muri Istanbul Başakşehir iramushimira mubonye ne equipe ya president wa Turikiya Erdoğan ifite amafaranga barakina babona qualification ya conference bahera muri conference arimo aratsinda ibitego akinana na Uzi yakinanaga na Uzi yakinanaga n'uyu mu sore capitaine w'ikipe y'igihugu ya Burkina Faso wahoze muri Chelsea nariyo Bertrand Traoré bakinanaga iyo visibility arayibonye ariko nawe ku rundi ruhande rwe arabikorera numu defenseri uretse ko ari numu defenseri uzi gutsinda imipira
y'imiterekano zigutsindisha umutwe cyane mhm chance y'imuteretse nyine mu gihugu cyo Faransa mu ikipe ya Nice kuri miliyoni 11 z'amayero yatanzweho ibazo twa du pourcentage rero ubwo tugeze yena tugaruka kuri ya makipe yagiye murere iwa mu gihugu cy'u Burundi mu kanya yakubwiraga ntago turi buze none ari 140 turaza turi mu 100 David isomo dukwakuramo niri uko transfer yo yabaye jari ka isomo se niri yaradahari nge nanugo ndi bugiye ku isomo njye bintu mba numva nge byaramvunye ari byo mntashaka no gusubiraho ahubwo icyo mbona kijye imbere aka bantu bageze ngo nabigishwa ubona ari abigishwa jari ku buryo uvuga uti hari ibyo batazi imbere Acyanga ahubwo ari ukwiye kwibaza impamvu ivuga itari ko kuki mubikora gutyo mukabirambamo gutyo kandi mukabyemera gutyo Ozatinya abantu hano bafite imirimo yabo bakora neza bagira muri ibi bakabikora nabi nuko si ibingibi ari imibare nashime bikomeye ibyo ntago ariko mbijyamo ngiyewe urumva babikora babizi ibyo bakora byose ariko harimo na partie tabizi Of course kuko ni uruganda rwinjiza amafaranga no nonga kubaza kuki uwo muntu utabizi kandi none umwese mubizi katabizi by the way nawe abizi katabizi ariko uwo muntu agahamaho ngaho nkubizi why ibingibi ngiye icyo binyereka hari icyo jarika yarasubiye gikomeye nta ntago muri ibihugu bi umukinnyi wanyu baba mushaka ngo mu gihari akuri taburi mutangireye muzamura mu kaguru mugashyire ku kandi kuko mu mupira w'amaguru ntacyo muzweho na kimwe waba ari wowe Rwanda waba ari wowe Burundi burya hano mu karere no tujya kucyo bita niveau ya world football ntacyo batuziho turaza kugenda turutanwa gusa muri ubwo buryo bwo kutamenyekana no kumenyekana simvuga ko tureshya ku murongo umwe ariko iyo ushaka kumenyekana kandi uzi neza ko ufite ubushobozi bw'icyo kintu usanzwe ukora ugikorera plan ugikorera strategic plan ugikorera gahunda urumva hano n'ese hano kankubaze twari kwerekana ko Rwanda rushobora kuba rukora iki rufite iyihe zahabuze Why should kuki abantu bagomba kuza mu Rwanda kwanza ubwo nyina biciye kuri table nk'iyo biciye nk'uko yo nkingi turiho batekereza neza turakoresha iyi strategy eza marembo ya hano arafunguka gute baraza gute kugira ngo byibuze bagende babwira n'abandi byo babonye naho bitaniye no muri sport cyane cyane kuma mwizeye huko burya nta hantu na hamwe hatanga impano kurusha handi naga reka imana ifunction ntugire ngo bamwe hari cyo yabageneye mu bushobozi bw'abantu ngo yima abando ya ahubwo abantu biyo societe bafite uburyo byabo byubakitse biba permita kugera ku bintu bimwe na bimwe wo dafite ubushobozi ntago ndi bukubeshye n'ibinkuraho ubunyarwanda uremera ko hano hari abantu baba nko mu Rwanda hano n'ubujeni bwabo Jarik ugera ukavuga ati ubuntu uyu muntu yatavukira inaha tuba tumubona mu bintu bibi ku rwego rw'isi ariko community avukiramo na societe avamo ntimupermita kumuhereza iyo platform mu mashuri muza abana benshi bari bazi kwiruka ukavuga utuno mwana yaza kugira gutya agakurira mu bihugu bitoza kwiruka neza ubu technique buki kugira nta muntu kutoza kwiruka nk'ibyo uzabyibagirwe bicyo bakora baryaza impano ya usanzwe ufite urumva baricara abagabo hano bakora strategy itangaza Afrika yose batangira bavuga batari ko turi yanda ntacyo bitwaye turashyira amarushanwa nya Afrika hagiye haza abanyamahanga kuyakuvura iyo kamera zagerera mu kibuga irebe no hanze y'ikibuga Rwanda rwarerwa mu gihe harimo iminsi itatu yo kudakina bisi zibatembere igihugu bakirebe twe turashaka batware report ivuga iki ariko ibi nabyo ntibihagije kwakora iyi strategy yinde niba banze kuza gutya direct mubare ntuzamuka
ni ibiki bakunda gukurikirana ku isi sibyo natwe tujye kubyiganamo hagati tubabwira duti natwe turi ba runaka tuva inzira zose baciyemo bisanze ku byapa bya Arsenal bisanga mu migongo ya ba Messi naho icyo ni igitego umuntu aba yatsinze abandi bose kuva ku muturanye kugera ku wundi havuga ati hari yabahageze bate ubwo naba bazi abatabazi bo bakibaza bati bariya nibande bageze hari niba udashyizeho umurongo wawe muri sport ze ugatereka kaguru kandi mwikira igita mwibeshyira ko mubizi mutabizi nuko uvuga ngo nta plan nta gahunda nta murongo hari ufasha umwatirete wawe kugira ngo isi menye impano afite abarundi bari imenye Arsenal rondoye ahantu no muhungu yaciye yo mubwira abarundi bo bari imenye ariko buriya nanone hano umupira wacu rugire ngo urimo amafaranga make urimo amafaranga bani kiyoza nanjye ntangiye kwemera ko atari amafaranga ahubwo akoreshwa gute ibintu by'amafaranga byo mu Rwanda nti murubeshyere muri sport ntabwo wabeshye ku mupira wacu utarimo amafaranga bishoboka ariko buriya buriya ku mafaranga dufite hano mu mupira wacu n'ibindi bihugu bikanyakanya amafaranga bahari umuntu nyine akabona ko hari ubuzima ashobora gukura muri sport biragoye kuzabona benshi birukanka biragoye kuzabona benshi birukanka buriya ubanza nka Mackenzie adacanwa hano mu Rwanda Demiri seti Demiri bitubanza ari kugera ku rwego rukomeye. Ubanza Saido ntibazonkiza iyo 2005 aca hano ajya hano mu Rwanda aperika muhimba cyangwa reyo hari igihe byari gushoboka ko kariyeri iri kurangirira aha ngaha. Tidiki sine connection. Kuko dufite ikibazo gikomeye mu kanya nimo mbabwira histoire ni umuntu munabyutse abamagara mu gitondo. Umuvandimwe we yitwa Abdul nimirira amamagara ari kumizira amamagara David nti twavuganaga ngavuga uyu muntu kamamagara cyane ndamwihorera ngeza aho ngiye kuza ku kazi ndavuga reka muvugishe mbere yuko nza ariko nunguye no kubona umwaje w'umunyarwanda ushobora kugurisha umukinnyi muri Tottenham agent umwaje iyi ni foto naga ari ukubeshya urumva uyu musore abari kuri YouTube bari kubona cyangwa se umugabo ubwanwa utari ibyibushye wambaye agafuntu k'umukara yitwa Shema Trezor ni umunyarwanda nije ubundi yamagwe mu kipe y'igihugu uyu bari kumwe ni Danjuma ejo twagarukaga wagiye muri Tottenham Hotspur nimwe muri transfer ivugishije abantu amanga muri burayi kubera uburyo Tottenham Hotspur zimutwaye Everton ava muri Villarreal uyu nguyu company yitwa Pantera Sports niyo ihagarariye Danjuma icungira inyungu zitwa Danjuma. Ndabwo ndavuga wow ndavuga byibuze mbonye umwaje w'umunyarwanda uri serie. Uyu ni umwaje afite na company nabonye FIFA no mu rwego rwo kubicayura igiye gukoresha ibizamu uyu mwaka FIFA. Yakoresha ibizami by'abantu yongere itange badge kuko yabonye ko hajemo abasherisheri bench batari abagent banuzuye naho nuko hari maka hano mu Rwanda n'abasherisheri ubona ko wenda ushobora kugerageza ni nka Alexi gahoro ariko nawe se deja nan ubwo nawe yishora muri ibyo ngibyijana ku ijana afite akandi kazi kamutunze sumaja de jouer mupira amaguru amo amafaranga twemwe tuvuga je wundi nko kuri uyu Mendes nk'amafaranga baba baramwaye bakwiye uyu musore uyu mugabo w'umunyarwanda Sidike yatangiye gukina umupira mu gihugu cy'u Burundi atangira kirana n'aba badanjuma ntiyaza kugira chance yo kuzamuka nkabo yego arakata ajya mu bya sport management aza gushinga agence ye icungira inyungu z'abakinnyi uyu mugabo barakorana babinchuti aza no kumuhindura mu muyisilamu nabibona hano ko ni ku musigiti ari kumwe na Danjuma amugira umuyisilamu afite agence irimo abandi bakinnyi ngira ngo bivagenda dufasha urabona amafoto y'abandi bakinnyi harimo nk'umukinnyi w'umunyamaroki uyu mu defenseur twamubonaga muri
yitwa Zakaria Abukar Abubakar Zakaria numushinga wa Toulouse uyu nawe ni in agence yabo ni yitwa Pantera Sport ni muhagarariye urumva umunyarwanda numunyarwanda uyu mukinyura mwibuka Chloe Kelly mu mikino y'igikombe cy'Iburayi kimwe ikipe ya Manchester City atini igikombe cyahesheje ubwongereza igikombe cy'Iburayi agakuramo jersey a celebrating abantu bavuga bati nawe ari muri company ari muri company biragaragara umuntu yambwiye ati umuntu ni umunyarwanda uze gukurikirana urebe ni wagurishije Danjumanga Kroikiri abantu baramwibuka mana mu mikino ya Euro jo bundi muri 2022 uyu ni umuntu uyu ni umukinyi nawe we urumva mukinyura mwibuka Patrick Van Aanholt barakina muri Galatasaray kinyemuri za Palace naye numukinyi nabandi bakinyi benshi nabonye giye afite mu Holland ahanga baramubona ari kumwe na banza yarakoze nigeragezwa muri APR Simuzese Petrovic professeur Petrovic yamagaye mu mavubi cyagiye u Rwanda rukina na Central Africa yamagaye mu mavubi ariko nyuma ntiyaza kuza gukomeza gukina umupira cyane biza kugeraho ngaho nibyakunda nibyamukundiye ubwo wenda nabasha kugana na BNBF mu mwezi akatubwira ku rugendo rwe wenda uko byamugendekeye ugaje kwisanga ageza angaha ushinga company nkingi ifite CDK abakinyi ba bazwi kwisi nk'abangaba wabigenje gute azaza wenda azabitunyiramo aze kuza kutubwira ariko ikintu gihari kimwe nko ku muntu nk'uyu izo connection ufite abo bantu mamuhurira kuri table abakinyi ubuhagarariye uyashobora kuba ari umukinyi uri talented muzima muto ashobora kuba yamukura nkanga niyo cyiciro cyakabiri mu Buholandi niyo cyiciro cyakabiri muri Espagne agace muri zo nzira nawe yakwikorera kuko ubwiza bw'umukobwa bugiza gute umugeza ibwami ariko ubwenge bwe nibwo bugiye n'igihe azamarayo ubuhanga bwe nibwo bwagiye n'igihe uzamaraho Yusuf Nyange nibyo ugize chance baragutwaye muri Turkey byashoboka kwa kukoza muri Turkey ukagaruka hano muri kano karere k'ibiyaga bigari mu gihugu cy'u Burundi ubuhanga bwawe nibwo gukuya aho ngaho bukakugeza hano binashoboka ko nejo bundi azagira n'ahandi twebwe rero umupira wacu uraburamo aba bantu ubona ni ikintu gikomeye ku club yacu ni connection mu buzima connection ni ikintu gikomeye cyane mu buzima connection ni ikintu gikomeye aha ngaha arimo kubita amajongere ku mupira ubona ko nawe tekinikoma nawe ni umukinnyi burya biba byiza iyo wagezemo wambwira ufite aka kanosi iyo warabaye umukinnyi uhita ugira ujya muri Devi ukaba wabona umu agent wabo biroroha muri zo negotiation gusa icyo kintu gikomeye amakipe yacu kutwa David kutagira connection uri ikipe ikomeye hano ariko ntamu impano ufite zaboneka gute zagira gute kutara yibura ntago ari ikibazo cyo kamakipe yacu adafite connection ntago biba muri misiyo zabo ntago biba muri gahunda zabo icyo cyo ni imbogamizi ikomeye kukerega kuki se bakoresha imbaraga bakabona ibindi babitayeho kugizema kipe ya nyabakenya ariko ngakabona amafaranga yo gutegura koko bango bakunda gutegura niko mba numva kandi bategurisha menshi prime yabura ariko yo gutegura akaboneka ayo kuvuza mu kinyara bura ariko yo gutegura akaboneka sinzi ndashaka kumva imyumvire ni ikibazo cy'igihe cy'abantu baba biri mahonga ni imyumvire neza ubwo wowe wamenya akamaro ka iyi connection na ubwa utari connect urimo urumva yego so ejo bundi hari ibintu byakozwe
baragenda babikora kuri timeline yabo cyangwa kunyinga bihe bagiye bashyiraho abategura veterans club world championship izaba muri 24 hano aho ibihangange kwisi bizahurira hariyo bita ngo ni business club VCWC business club guhera ku muyobozi uhagarariye country manager wa UN hano yarahari nabaza umwe mu baterankunga kugera kuba zantuza za Mastercard narazibonye kugera kuri za ama banki anakomeye byose nibindi bigo mpuza amahanga ako kagorova bare na Ferwafa yaririmo iyo bagateguye nakagorova ko kuconnecta ko kumenyuyo akamenyawo uwo mugoro ushobora abantu 60 ariko umuntu umwe ashobora kuguhuza n'abandi 200 wabuze iyo mugoro biruzuye hano no muri sport hari n'abantu muri sport benshi binjira hano ndashaka kumbwira n'abantu bangahe ujya kubona ukabona bashyizemo na initiative ivuga iti ifo komenya abantu binjiye muri iki gihugu uhere no kuri FA hariya iyo hari umuntu waje nko mu Rwanda hano hari mikoranire yabi hari na RDB aho bavuga bati uno muntu nagera hano mukoresha uburyo bwose abone n'abantu bacu muri ubu buryo kaba ari akadine twe tuzagategura nizo mbaraga zo kwikonekta n'abantu mu gihe utari wagera muri iyo si nta kintu kiwawe kizamenyekana ntigishoboka urimo urumva kangwe mini connection ntoyi urumva kano kanya jari kano kazi dukora kuki ujya kubona ukabona kuko umuntu washaka kwikonekta kandi amakamara kwikonekta neza nibyo ujya mu byose biroroha aho ugenda ugenda usanga busangayo ariko ugomba kubanza kwimenya n'icyo ushaka nari mvuze ijambo rivuga ngo abarundi barimenye barabiri baravuga ati nta mbaraga za televiziyo dufite ziri bwerekane no mepira live ariko tuzi ko dufite uburyo twashashe mu buryo bwacu n'impano z'abatoya hano twagerageza kuzibona nta mikro menshi ahagije yo guhemba bano bakinnyi bitewe n'impano bafite ese birashoboka ko bava naha biga n'uburyo bakira na yombo bagarinya ashaka umukinnyi wabo baguterekera na kondisiyo zose zishoboka zituma umutwara ariko utamutwaye kuko abakira uwabo mu buryo bwabo bara barabisasira niyo mabonanye babakinnyi baza no mu Rwanda hano bakina igihe cyo kugurisha amaze kubatereka kwita rugasanga aracyafite close mu masezerano y'ikipe wo mukuyemo baravuga ngo nta mukinnyi w'umurundi ekipe sho gufata ijana ku ijana sirito hano yugare na bamwe mu bayo kuko barabizi kuko nayo na kose yagukinye twebwe tuzi ku Rwanda ruba murika nagenda bahe service batangiye kubona ariko batangiye kubona ariko ko hano naho harimo kwihenda hano sura murika tumurika hitwe dufite visibility so oya nisho kuba ari inzira burisho kuba kari n'inzira ushoboye yamugeze Tanzania ushoboye yamugeze hehe iyo nzira niyo bafashe nakubwiye ejo bundi politiki yafashwe muri Côte d'Ivoire barabibonyera bati nta mukinnyi wacu uzongera gupfa gusohoka w'umwana natagiye mu Faransa turakereye ino nzira cyangwa mu Bubiligi amakademi yacu arakomera bemere bahame hano kuko babonaga ko bongeye nabo gusa nkaho impano barazitakaza kiri bazikiri nto cyane politiki ya Afrika y'Epfo tarageza ku myaka 22 politiki ya Afrika y'Epfo yo irihagije dufite ligi twebwe nziza ihemba umukinnyi wacu ragiye mu Bubiligi gukora iki nuko bo babyumva niya misiri nuko botola pro nuko ibyumva so wowe ibyawe ubyumva ute ugutsinda ape no gutsinda leo nacyo ariko none uraza gusanga kuri table nini iriho nk'icyo kintu uvuze iri habo bantu babagabo basobanukiwe intego yabo urumva jarike no kuvuga ngo niba kwisusaba ngo imana izaguhe 100,000 wowe buriya bivuze ko na 40 uzabishima kuko intumbero ni 100,000 umukinnyi waha bamaze kumuterekamo ku intumbero ye no gukina muri APR cyangwa ni muri Rayon Sports
nageze no munzi zo munsi yawo zifata umwanya wa kana zumva ko ntakatagize muri kariyeri gutuma utekereza bigufi nubundo gaha muri mugufi ikiva muri ni ikihe ibyo urota byo gukina mu ma competition yakomeye perezida nyawe hanaze ko gukomera gutsindiye mu katibu mukuru yatubwiye ati tugomba gukina kani ya 2023 arabyifuza ariko dufite ubushobozi uburundi ufite umuzamu wa Vipers twaramubonye hano baza gukina hano Fabien Mutombola Vipers igiye gutangira amatsinda yaki Champions League ifite umudefenseur Christophe Ndahurugira ukina mu kiciro cya kabiri muri Portugal ifite Frederic Nsabiyumva ukina muri Sweden umudefenseur Yusuf Ndayishimiye ugeze muri Nice urumva ifite na Madan Diama numudefenseur wa Romeria urumva muri Espagne urumva ifite umukinnyi nka Gaheri Bigirimana ukina muri Yanga nubwo mbona biri ku mugoro sibyo batandukanye baratandukanye bashobora gutandukana Jospin Nshimirimana yaciye mu nzira nk'iya Nyange nawe ubu ngubu ari muri Marata ya Sport mu gihugu cya Turikiya urumva ifite umusore twa Trezor Mosi ukina mu kicoro cya mbere mu gihugu cy'Ububiligi hagati urumva Mohamed Amisi akina mu Buholandi je munanzara yari bwo yakoze transfer ajya muri Portugal ifite umukinnyi witwa Irakoze Donaciano ukina muri Phoenix Rising muri Amerika urumva ifite witwa Patrick Kanyanga yahoze ari top scorer ubari mu kicoro cya kabiri mu gihugu cya Turikiya mu gihugu cya Turikiya urumva Pacific Niyongabiri akina muri Valour Football Club muri Canada urumva abo ni bamwe mu bakinnyi no kipe ifite utagiye kongera abitwa ba Marco Weimens ni umudefenseur ukina we mu kicoro cya kabiri mu gihugu cy'Ububiligi sibyo ugashyiramo abasore nkaba nk'uwitwa Aimé Valens niho ari imbere ukina muri Finland urumva Saidoni bazonyiza ukina muri Simba arimo no gukina ubwo abo ni abakinnyi batandukanye ba Cedric Amisi kina mu kiciro cya kabiri muri Saudi Arabia utagiye kwa bitwa ba Cedric Amisi nawe ukina muri Saudi Arabia nako Saido Belahino ukina muri mu kiciro cya mbere muri Chypre kapiteni ikipe y'igihugu yabo ukazagira no kuri babandi biwanyu nibagiye rutaza mu Bonfils Caleb ukina muri Kaizer Chiefs muri South Africa ni hahandi rero ubone uburundi buhamagara ukabona wowe Chabarara na muntu umutekereza ari we top scorer hano mu Rwanda Chabarara umunyarwanda yajya bayize ijana ku ijana simbeshye kamavuba ari uraza kugera gute kuyobora ubusatirizi bwayo nahamagarwa mu ikipe y'igihugu y'u Burundi ba Fiston Abdourazak baracyakina naho ngaho u Burundi buhamagara ukiperemeta gusiga umukinyi nka Bedi Bigirimana umwiza dufita twebwe muri champion yo mu Rwanda ari umunyarwanda yaba yizeye bidakuka guvanza mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda umusore nkande wibagiye bitwa ba Fiston Abdourazak niwe nakubwiraga ni nawe aracyakina muri Botora ubu rero itsinda iragije ugira amahirwe kuba wafata generation nk'iyi anakomeje agafashwa usiko babiri mu burayi barimo kwishoka byose babone Trezor Ndayishimiye barimo kwishoka byose babone Joel Mvuka yarari muri Europa League mu itsinda rimwe na Arsenal baze mu ikipe y'igihugu y'u Burundi aba bafite amahirwe menshi yo gukina kani twebwe dushobora kwakira inama ya FIFA bo ntibayaje turanamufite Etienne waraye unerekanwe nk'umutoza mukuru ikipe y'igihugu y'u Burundi ni yahawe inshingano zo kujyana ikipe y'igihugu mu gikombe cya Afrika y'Abarundi wamugana ugendeye kuri abo bakinnyi afite birashoboka uyu mumenyereza yaganire na BNB FM mwezi nyuma gato amaze gusinya amasezerano y'imyaka ibiri utoza intamba ku rugamba saa sita zirabura amasegonda make turagaruka mu kanya dukomeze kugenda tuganira twakira n'ibitekerezo byanyu mbona byagiye biza ari byinshi
Yes, tukomeze kubashimira cyane abo tukiri kumwe muri iki kiganiro plateau cyo kuri uyu wa kane. Ku bitekerezo byanyu mbona hangaha byagiye biza. Kandi tubashimire cyane mwese ti hakwiye kugira igikorwa kugira ngo hagire ubukangurambaga kumenyekanisha kwawo ku mupira wacu kuko abandi barimo baradusiga cyane kiri imbere suko batsinda kuko mu mpira nta kipe idatsindwa byose twagize ati Zambia hari kapiteni Wankana FC yitwa Derrick Mkombozi ubwo yagarukaga kuri abo bakinnyi b'abarundi banyanyagiye hirya no hino na yitwa Ernest Raoul ndetse nabandi bagiye baduha ibitekerezo ati abo bagabo bamaze kwimenya bazi aho umupira wabo ugarukira bagashiramo imbaraga natwe dukwiye ko dushiramo imbaraga cyane ati twebwe gahunda no gutsinda Rayon Napoli ese biba bihagije dukwiye gushyiramo agatege muri rusange nibitekerezo bimwe na bimwe rero byagiye biza ariko nkubwire ko na Dreams Computers Limited turi kumwe Dreams Computers Limited akaba ari amangazini acuruza computer computer hariya mu mujyi rwagati mu nzu yitwa Tropical Plaza akaba rero ariho iyi Dreams Computers bakorera ukeneye mudasobwa nyinshi mudasobwa yawe ku giti cyawe yo gukoresha mu kazi kawe ka buri munsi Ghana Dreams Computers Limited bakugezeho izo mudasobwa hariya muri Tropical Plaza ruguru gato ya parking ya Chic niho bakorera muri iyo nzu yitwa Tropical Plaza iri imbere gato ya TDMIL niho rero Dreams Computers Limited nibindi bikoresho bitandukanye by'ikoranabuhanga wakenera mu buzima bwawe cyangwa mu kazi kawe mubagane rero ushaka ibindi bisobanuro bahamagara kuri 0784321 3 cyangwa 0788552725 kubaza gukenera za computer ibigo by'amashuri byakenera computer nyinshi abanyeshuri bakoresha mwegere Dreams Computers Limited zirahari kandi ku bwinshi cyane turi kumwe kandi na Skol nabo nk'uruganda rukora ibyo kunywa bisembuye n'ibidasembuye cyane cyane ku bakunzi ba Rayon Sport muri rusange promotion ya gikundiro ku bafana ba Rayon Sport iracyahari gahunda rero aho ushobora gutsindira ibihembo bitandukanye aho Rayon Sport yakiniye hanze ya stade abari hema amajezi ya Rayo ikaze ya Skol Mart gusangira n'abakinnyi ba Rayon Sport umupira wo gukina n'amatike kuzaherekeza Rayon Sport mu mikino nyafrika igihe izaba yageze muri sezo ya 2023-2024 icyo bigusaba rero n'ukwitabira match zose za Rayon Sport iyandikishe uhabwa gatabo kumufana mwihema rya score iri hanze ya stade witabire match kandi uteshe kashe mu gatabo kumufana mwihema uza kubona hanze ya stade mu gihe Rayon Sport yakinnye ibi rero bizaguhesha rero amahirwe nyabona yo gutsindira ibyo bihemba ariko no kuzaherekeza ikipe yawe mu gihe izaba yasohotse yo rero ni Skol hamwe na gikundiro nibo batugezaho ubu butumwa so nibyo ngibyo rero kubafatanya bikorwa bacu turaza gukomeza kugenda tubagarukaho muri rusange ubwo mu gihugu cy'u Burundi ntitwavirayo rimwe ku Jean-Luc tukumva ejo umumenyereza bara yasinya amasezerano etsenda iragije y'imyaka 2 na y'imyaka 2 uyu mugabo waciye hano mu Rwanda atoza ikipe ya Kiyovu ndetse aherekwa gutoza ikipe ya Bugesera ku munsi wejo nibwo yatangajwe nk'umutoza mukuru w'imye ugiye gutoza intamba ku rugamba ndetse anahabwa umukoro wo kujyana ino kipe mu mikino y'igikombe cy'Afrika cy'ibihugu bahirukamo 2019 ku munsi wejo ku mugoroba yaganire na BNB FM umwezi nyuma gato yo gushyira amasezerano y'imyaka 2 atubwire muri rusange yabyakiriye gute ni na gahunda yahawe aragaruka no kuri uwo musore twagarutseho witwa Yusuf kumubona none avuye nko muri championa y'igihugu cy'u Bufaransa biraza kumwongera iki biramuha yandi mahirwe etsene ndayiragije umenyereza w'ikipe y'igihugu y'u Burundi merci sana kuri kuba mtu uvugishije ya turashimira imana ko twabonye iyo opportunité yo gukorera igihugu cyacu twasinye contrat ya 2 ans
avec une année option extension puis au cas c'est l'autre ça tombe de quoi organiser twabonye ko ari byiza ko twimbira gushaka intege ko hagezaho bariko barwana barwanira gusubira muri CAN muri AFCON nimwe twumva ko dushaka ko nakije tutereye ku gihugu kugira ngo turebe ko twasubirayo uko bariyo last time ariko noneho tukanajyayo hari ikindi kintu tugiye kugaragaza kuko nimwe mu ekipe ifite iri muri transition ifite abajene barimo barazamuka ariko kaba ifite n'abantu bafite experience bari kubara bageze ku musozo wa kariyeri yabo bahageze ko haba iyo exchange bakaba basigira aba bajene ariko mbese nabo hari ikintu navuga ko bagomba ko ari cyo babasigiye aba bajene ko bagira ngo bafatireho ya ni navuga ko ari ibyo binaje turasaba Imana izabitugezeho ku byose birashoboka hamwe n'Imana murakoze cyane kiganiro plateau nemera cyane zeshe na brother Caster abandi bose mubansuburize merci sa urebye itsinda murimo groupe y'amayikipe atatu coach urebye n'amanota Burundi ntago buratsinda bwaranganyije butsindwa na Cameroon birashoboka kujya muri AFCON kuko bigaragara ko ari yo target wahawe muri rusange birashoboka ugiranyije nuko situation imeze muri groupe so far ya birashoboka ariko Rien n'est facile nta cyoroshye kirimo tugomba gukusha imbaraga nyinshi dufite yego ayo mahirwe yo kuba ko imatch tsokinana na Namibia niyo hano muhira tsokini watch bisaba ko navuga ko ariyo izaba qualification yacu kuko ni win turakeneye 3 points nakora nabyo bizatirwa na resultat yabo na Namibia na Cameroon tuzamuka kwa gatatu kuko muri group yacu aba qualifier ama equipe babiri tubonye resultat ya Cameroon nabo ko bizagenda bitatsa ko dushiraho ingufu nyinshi kuri match yo ngaha iwacu twongere tucyo kurondera no ni match ya kabiri muri Cameroon nyene byose birashoboka ariko nta cyoroshye kirimo birasaba preparation ikwiye kwitegura ko dufite ubwo bushobozi ndabona burahari mu basore dufite abakinnyi benshi beza bakeneye gushyira hamwe bakarondera inyungu za ekipe kuko ni intere ya buri muntu wese abifitemo inyungu bisaba ko tubishyira hamwe igishoboka cyose kandi tugikorere ko niyo target ya mbere dufise twahawe tugomba no gukoreraho cyane ya staff technique ngenzo kwishakira yange nshya nda vuba cyane nawe nzayisohora ariko nabo nzaba nishakiye mfiteho igihe mfite responsabilite yo kuyishakira twabonye n'umukinnyi Yusuf Nyange uza kwerekeza muri Nice muri Ligue 1 ku ruhande rwa nk'umuselectionneur nk'umumenyereza w'ekipe nationale navuga ko ni boost ikomeye kugira umukinnyi nk'ungu uvuye muri championnat nk'iyo ngiyo ikomeye kuri uyu musore Nyange navuga yuko ari cyo azagufasha muri rusange ndetse na boost kuri ekipe yawe ya ni Nyange ni ikintu cyiza cyane kuri group kandi nkanjye surtout ko ndi mu bamutoje bwa mbere ataranagaragara cyane hano i Burundi ni bamubonye mbere na mfitaniyeho amateka nawe tutani tuzina niho niho byinshi n'umuhungu wanjye cyane ni kimwe mubishimishije kuko atanga indi motivation kuri group ni kimwe dushaka nakoreraho ni byiza cyane ku gihugu kwa dufite umukinnyi ashobora kuba ava muri Ligue 1 bese numva ko ari ishema cyane kandi turanabyishimiye ko batumufite n'abandi bagiye ko mu byo dufitemo inshingano no kuzamuraho n'abandi ku buryo nabo bagerayo ni kimwe kiza tuzanakoreraho cyane kandi tubifitemo uburambe n'ubushobozi kuri byo
arakoze cyane rero Etienne Ndayiragije aganira na BNB FM umwezi ku mugoroba wejo hashize nyuma yo ku munsi wejo asinya amasezerano y'imyaka ibiri yo gutoza intamba ku rugamba gasabwa rero kubasubiza mu gikombe cya Afrika ku nshuro ya kabiri mu mateka yabo nyuma ya kane ya 2019 ubwo Jarik reka ubwo abarundi tutegereze turiye mu kwezi kwa gatatu ni inkuru nziza bazakirira mu rugo umva ko bagarutse stade urumva ko kumutoza avuga ati tuzakirira mu rugo byaba ari byiza mbere na numvaga hanavugwa ko harimo kureba alternative ya Huye ko bakwakira umukini Huye Huye ni hafi ya y'i Burundi ni hafi y'i Burundi bitadukanye kuko mbere numvaga bari kumwe na Cote d'Ivoire na Lesotho cyane Cameroon na Lesotho na Namibia iwabo ntago bira Stadi yari miravugururwa ariko urumva ku musirikare nagirarangira. Wa afite kizere ko bazakirira. Afite kizere ko mu kwezi wa gatatu bazakirira iwabo. Yego. Byaba bikunze bikaba ari mu rugo yaba ari advantage cyane. Bitemeye plan yabo yindi ni Huye. Havugoga ko ishobora kuba yabahuye. Ishobora kuba yabahuye ariko sinzi niba nyuma byaraje gukomeza. Mero ku kigihe bivuga ko Huye yaba ari hafi kuruta. Dar salam even na Yaounde kuko byashobora kuba kina Dua kuko nubu bazafite match na itsinda ryabo rimo makipe atatu kuko Kenya yari hano Namibia na Cameroon umukino wa mbere South Africa banganyije na Namibia umukino wa kabiri batsindirwa Dar es Salaam igitego kimwe ku busa na Cameroon umukino wabo wa gatatu bazasura Cameroon urumva umukino wa nyuma bakire Namibia aho gakore yo bishoboka ko bashobora kuba mbere bakinira Cameroon aho kugira ngo bongere bi deplace kuko Namibia zaba yaruhutse yego Namibia zaba yaruhutse aho kugira ngo bongere bi deplace baze i Dar es Salaam cyangwa se babe bajya handi baga prefera ko bakwakiriraho ngaho baba ari cyangwa se bamwe bakavuga ati purukapa itaba kuri stade Huye akariho bashakira qualification bari mu itsinda bishoboka Etienne navuga ko yitoragura indege irimo abagenzi. Turaguha indege irimo abagenzi we biramusaba kubikorera ntabwo byari byarangira. Ngiye nuko nababonye banakina na Cameroon biranashoboka ko ni Douala cyangwa se Yaounde aho bashyira umukino wose banagenda banavuga ati reka turi ko noneho twayikuraho na Duro. Ariko ubundi ritsinda bizasobanuka bo ubugabo n'ikipe y'igihugu ya Namibia. Bizasobanuka hagati yabo n'ikipe y'igihugu ya Namibia. Niyo bizasobanukira hamenyekane ninde urazamukana wenda na Cameroon mu gikombe cy'Afrika kizabera muri Cote d'Ivoire byaba ari byiza ku bandi bakinnyi bato b'abarundi cyane abandi bakinnyi ubwabo kongera kuko Afcon itangana none visibility renzi za shani cyangwa se n'izindi byose dushobora kuba twavuga kabisa byiza cyane rero nibyo ngibyo rero ku ntamba ku rugamba bwo badukurikira baraho ngaho mu gihugu cy'u Burundi ndibaza makuru y'u Burundi twayabahaye bihagije ubwo gisigaye ni mike twagenda tuyikurikirana kuko nabaturanyi dufite abakunzi benshi ba BNB FM umwezi badukurikira babashyize kuri YouTube channel ndetse no kuyindi miyoboro itandukanye ya BNB FM umwezi bakadukurikirana so nibyo ngibyo rero hano imbere mu gihugu Rayon Sport n'uyu munsi ntago byari byakunda yuko yandikisha mu abakinnyi ariko amakuru ava muri Rayon Sport nuko bishoboka ko uyu munsi bishobora gukunda bari bahaye iminsi 5 barishyuye FIFA itanga iminsi 5 rero muri rusange nkuko amategeko ya FIFA bigena birashoboka ko uyu munsi nyuma yaho bahagarariye baba wamutoza baza kubimenyesha FIFA uyu munsi nuwanyuma muri iyo minsi 5 ubundi FIFA itanga iyo system ikaba yaza gufungura Rayon Sport ikaza kwinjiza amabakinnyi harimo na Ruvumbo n'undi wese muri umwe mu mwanya basigaranye uyu munsi rero nagiye nsaragiye mbona biteye ubutumwa bwinshi abakunzi ba Rayon Sport bagenda batwoherereza uyu munsi nuwanyuma muri iyo 5 FIFA itanga Rayon Sport yamaze gukora akazi kayo yamaze kwishyura ubisigaye nuko banyamategeko buwo baramutoza babimenyesha FIFA rero uyu munsi system ikaba yafunguka
ikaba yakwinjizamo abakinnyi babiri yifuza kuba yakwinjizamo umwe arahari amazi iminsi ahari ariko atari yemererwa kuba yakinira umukino Rayon Sport uri official ndetse n'undi wese baba bakwinjizamo urumva gahunda rero ku makuru ava muri Rayon Sport nuko uyu munsi bishoko byakunda system urumva Yeah, byabona byo niba ruko wenda biba byashyushye cyane cyaje bigaruko yemere ku mwandikisha ugasanga bundi inkuru iri turunaho cyane nibindi ariko buriya ikintu cyari kirimo gikuru nuko Rayon Sport yishyuye cyane no yishyuye yabyemere BNDB FM mwezi ko amafaranga yabonye so gisigaye ni question yuko ubwo FIFA ifungura window kugira ngo Rayon Sport yemererwe kuba yagira gute yakwandikisha abakinnyi Icyo umuntu yabivugaho ntacyo bitinzaho FIFA ntago ari babantu ngo yatinze kunyishyura ngo yatinze kunsubiza procedure za irazikurikiza uko zikwiye icyo dutegereje nuko basubizwa naho bari hafi zari yo sinkuru kuko FIFA igira gahunda yayo ikingenzi wakwibazaho Rayon Sport yakoze ibyayo na wa muntu yakoze ibyayo ibindi tegereza FIFA Ntago yikabukira ntuyihutisha ntuyibwira uti ko antindi irabikora uko bikwiye. Cyane wa mugari ntawishyiraho reka niba ari inkuru wenda ushaka guha abafana ngo bumve wenda ubongereye ka morali naho ibintu bya FIFA bireke niba wuje ibisabwa baragukorera ibisabwa. Yes bifite uburyo ibintu bikorwa bifite uburyo bikorwa wa mugari ntago uvuga ngo uko wawe wamaze kwishyira uri Rayon Sport ngo hita ufata telefone uhamagara ntago bishoboka ntago ariko bigiye ntago ariko FIFA yabiryi ni ibintu byawe yaramaze kubiko biya byanditse bihari niyo minsi 5 yo procedure minsi 5 irangira umufitanye kibazo ayimenyesheje ba cyane cyane ko tari nawe yaraguteje icyo kibazo niwe wakiteye urababyiga niwe washyiraho iminsi nimwe mwa mwaraje kuyishaka Nimwe mwamwaraje kuyishaka ni huko nagiye mbona n'abakunzi b'ikipe ya Pere bati kibazo cyadira nacyo sofa ntago ntacyari cyasohoka Hako bose baretse ko FIFA bifite kiri bo bahibisubizo ntacyari cyasohoka mutoza dire ntacyari cyasohoka makuru avuga ko ri hagati y'itariki 22 na 25 zire institution turi 26 uzikora ibyo ushaka iwanyu uzakomera ugushaka iwanyu hano nta kibazo ako ntuzagira uhurira nazo kuko gukomera kwawe uhitureshya nabandi ku isi ibyo nawe bihuriye naga ari byiza guhura nabo so wowe nkugira inama kora ibyawe uko bikwiye ntuhure nabo ariko hano ko wabo ukomeye kose mbikubwiriya ntacyo ushobora ku influence ku cyemezo bafata kuko biranditse birasobanutse ubwo birahora na ya mvugo nyine hejuru y'umugabo hahora undi ntacyo wakora ni ugutegereza ibisohoka bikazasohoka rero ku bakunzi b'ikipe ya pere uzi nk'ikintu jarik cyantera nko kwibaza n'undi muntu ushobora kugwa mu makosa nk'aya areba ibihano abandi bahabwa ibingibi byari bikwiye kuba bibyigisha ofisi zanyu na HR zanyu umukozi yinjira ate umusezero rute bikurikiza iki nibyo kubyuka mu gitondo ngo ariko sinzibagirwa buriya niba hari ikintu buriya cyacecetswe hano nkakireba nkavuga ntare ni uko utamenya urimo urabyumva uribuka tutari twatangira akazi hano umunsi umwe kimwe irifata isezerera abakinnyi bagera kuri 16 murabyibuka hano transferi zigacaca hano zanu umwe yitorera nko ku isoko ati runaka nawe muzane bagifite amasezerano wane erega n'abakinnyi barisohokera baragenda basomye ku rutonde ni nka kwa kundi umva se ikigo cy'igihugu gishinzwe kohereza ibizamini cyohereza ibizamini kivuga giti abatsinze n'abatsinzwe no ubazande buriya niyo baba nkubwira ngo wenda abantu bazagenda babyiga mu myaka y'imbere niyo yaba ari uruhe rwego kuba amaze gusobanukirwa uburenganzira bwabo n'amategeko dukurikiza kuko amategeko aba ahari
urumva urugwego rwe rwose bino bintu abantu baje babimenye sidi kufite uburenganzira se byose nko mu mategeko kuguhagarariye ku kibazo cyose waba ushaka kubazwa uravuga ruko wunganiwe ubifitiye uburenganzira mbere kugira ikindi cyose uravuga iki ukunganira dahari n'uburenganzira bwawe ntago wanze kuvuga ariko urunganirwa ikindi uzibare abakinnyi iyo baza kwifata bagashaka nk'umwavo kumwe bakamurambika amasezerano hari abafite jari ntaba yarakizewe sibari 16 16 numva umubare urenga 10 baba barakize kandi uramugana igitangaje arimo benshi bari bafite amasezerano nubu ngo bona nta cyagize so usanga re zazaregiye none no makipe agira gutya gakomeza kwibeshya kuri ibyo bintu agahura n'ababisobanukiwe eh bana bagafatana mu majosi n'ishingo icyangombwa amakipe yacu na muntu wakwifuza ko bahura n'ibihano cyangwa bahura n'ibibazo cyangwa bahura n'abaza wenda kubumvisha ariko nidukutyageze gukora mu buryo buri professionnel tugeze gukora mu buryo buri professionnel tugeze gukora mu buryo bukwiriye hari ibihano mbona hano mu Rwanda ntaza handi hano mbona ntajya mbona handi nago bibaho muri sport ariko aho yenda bamwe twigishwa hari imigirire mbona hano muri sport yacu ntajya mbona handi muri sport bamwe ariko bashaka kugira bari gutaka ngo Ferreira arimo arabahima mwibwe se mu musezerera mutamwishye ibyo mwamugombaga nago mwamuhimye mwaganiriye neza se nese kubagize imana iminsi wenda uko bakomeje gusunika nyaboneka FIFA nibyo twakoze amakosa ariko umuntu none ofi na Roma twamwishyuye FIFA yabahaye iminsi 5 ngo ikemure icyo kibazo irarangira uyu munsi munsi turi rukombye 26 none subiyo birangira nka Rovenef iminsi 5 ikarangira nka Rovenef cyaro 30 ibyo ari kugenda gute isoko ryafunze rukombye 27 kwirafunga ku munsi wejo byari kugenda gute kukubwo no kuvuga ngo ni kwa kundi FIFA umuntu yarishyuye yanze kunotifia FIFA ko yishyuye sibyo yanze kunotifia FIFA ko yishyuye ejo mu minsi ishize abantu babonye twandika kandi tuti finaloma uyu mugabo yemereye BNBF mu mwezi k'amafaranga agize gute yayabonye yanze kubibwira FIFA na nubu ngubu ejo abantu bamwe baramamaga bamaze ariko se ibintu twabonye byandikwa iwanyu kuri BNBF mu mwezi muvuga ko uyu mugabo yemeye kuko twemera twavuze ngo Rayon Sports yishyuye yemereye BNBF mu mwezi uriya mugabo yemereye Yvonne dukurana hano ko yamaze kwishyurwa mu butumwa bwanditse aravuga ati Rayon Sports finaloma none amafaranga ndayabonye yanze kubibwira FIFA yarabihoreye nabo bamutse mwebwe se nago mwamwimye mu musezerera biraho ngaho mutamuhembye kandi yarakoze akazi kugize ugomba kumwishyura uko fifije kuki ugomba kumwishyura uko fifije none se na mwanya yataye ashaka abantu bagomba kumubariza yandika ama email ajya gukontakta FIFA kuki se wumva karaza kukorohereza mu buryo buranga gusanga wakorohereze ngo ariko nta nshingano afite zo kukorohereza ko nawe nabagire umworo okay yarakureze akureze urumva kandi uburenganzira bwe icyemezo FIFA gira imana kijya mu ruhande rwe kigiye mu ruhande rwe FIFA wemera kwishyura that was a mistake urumva ni mistake mwari mukoze none yanze kwandikira FIFA yabihore Ferreira yabihore yarucyara rumira bishobora kurangira bishobora kurangira ntagarandike ibyo uvuga si giye kurangira uyu munsi uvuga ibyo uvuga uti umunsi 5 nibindi natabwira FIFA natabwira FIFA taba abantu finaloma banyishyuye FIFA irakomeza yo kugufata ngo utarishyuye ashobora kubikora ngo mu kwa kabiri utakwambye agira gute aragutinza none se nago bamukerereje ntago bamwamba ariko baramukerereje reka rero nabo bakerereze kugeza kuri ubu iyi nkuru hari ni reka twongere ubwo nebyiri Rayon Sports yamaze kwishyura na nyirubwite yarayabonye ariko none ahangaha
ntarabwira FIFA ko yishyuwe. FIFA nirafungura Rayon Sport. Sidik, ibindi byose twakongeraho ngo birashoboka yuko uyu munsi ibitano yarangira nibindi. Ibyo nago tubize. Nibibaho ubwo rero turatangiye update. Icyo nshaka kumenya wenda mwadufasha. Niba mubikurikirana. Eyo umuntu akwishyuye. Haruru harafite rwo kumenyesha FIFA ko kwishyuye cyangwa ni wa muntu wishyuwe umenyesha FIFA. Impamvu nari mbibajije ni ukugira ngo wenda ya windi closinze habeho kakantu kavuga atari ko wa muntu we nawe wabaye nk'uti utagira uruhare mu kutumenyesha kandi barakwishyuye kera wenda utuma batitwara ku isoko kuko babyifuzaga amatariki arabafaterana eh ibyo se byose ko biramureba so n'uguvuga ngo FIFA yo umunsi zabona ngo ndishyuwe ni uwo munsi barangiza iyo umuntu FIFA ntago ari David bafite akazi kenshi ntagari kesi nyinshi izi nago ziri ku murongo w'ibyo bagomba gutereta kuri kesi nyinshi ifite byinshi bireba FIFA igomba gukora n'uwo ngo iyo umuntu nkuyaje akaza kubarega ngiyewe ndumunya Portugal nagiye gukora mu Rwanda ngiyi kontara sinya amasezerano ameze gutya na gutya ndakora ndangije abantu hashize igihe kingana gutya baranyirukana banyambuye imishahara y'amezi atatu mwamba bariye mukamfasha aba bantu mukabishyuza FIFA ikindi ikora igende kuri ayo masezerano igende no kubindi irakwandikira icishije muri FA yawe ikamenyesha uyu muntu ukavuga ibi nibi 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 niko byagenze niwe riko byagenze mu kimuri icyo kibazo ugasubiza yusubije rero nawe ushobora kuvuga uti nibyo we niko byagenze urabona nahuye nibibazo akaza mu mitwe COVID zarateye nibindi nibindi byarangira rero igikurikiraho ni ukuvuga ngo barita gusaba ati ishyura niba rero kuko yimaze kubyemera niba utishyuye ntabwo wemerewe kongera gusinyisha abakinnyi ubu nicyo kintu FIFA irimo guhanisha amakipe menshi cyoroshye ntabwo wemerewe kongera kwiyubaka kugurisha abakinnyi ushatse wabagurisha ariko ntiwemerewe kwinjiza abakinnyi wowe kuko ababizi bavuga bati yanze ko zose zirangiye cya Amerika tuyinjiyemo ikipe zo zikeneye kwiyubaka icyo nicyo gihano cya mbere baguha ikanabuza ko n'abakinnyi batumba yandi mu makipe mato ushobora kubandikisha kugira ngo nawe nyine ugire ikibazo nyine ukemure cya kibazo cyawe iyo umaze kubikora rero ni wa wundi ugomba kugira gute ku notifi ya FIFA ukayi akabwira FIFA ati abantu banyishye ikibazo cyakemutse ariko biranashoboka ko nkuko Daniel Ferreira arimo kubikora ashobora kugira umujinya ntabikore cyangwa ashobora kuba ati nibyo nibinde wowe wakwandikira FIFA uciye muri FA yawe icyo twese dufitanye n'uyu muntu iki niki niki cyarakemutse ugashyiraho nibizibiti wamara gushyiraho ibizibiti FIFA ishobora kuba yasubira kubaza wa muntu cyangwa sigatanga iminsi runaka ikaba yagufungurira nka kwa kundi transfer bijya bigenda transfer nimero kandi iminsi 15 sinzi ngibazo nk'ibi ngibi rero ni iminsi ngahe sinzi ngibazo nk'ibi ngibi ngo ni iminsi ngahe niba bidakemutse ku gihe mukuru akintu ufite abakinnyi 17 cyangwa 16 wirwarize muri abo ngabo nyago FIFA bireba neze FIFA niyo yakubujije kwishyura umuntu wirukanye mu buryo bukuri tudakwicisha amategeko ubu rero kugeza kuri ubu mu kinyarwanda cyorokere kirako kutubarira iminsi na pressure na gato ushora ko narinzi ngo kumbe ntagarana yimenyesha muri ntagarana yimenyesha none uyu muntu ko yetwemereye hano kuri BNB ko yishyuwe niki kimubuza kuba yabwira umunyamategeko wa kanotifi ya FIFA ngo utakwambuye aragukereza manza ari wa mugana hano harimo imigani myinshi nuko abagira bamwe bikabababaza ikintu kibaho nyine ni FIFA kuko FIFA yo byageze hano kwikiza amategeko ntago yakurenganya naba batubaza ntago Adil FIFA iri prononce turategereje ko biri kose FIFA ni prononce ngira ngo ku munsi weje meruka rero urimo gukurikira nta kintu FIFA yaracyemezo impande zombi yaba APR yaba Nadir bavuga ko batari bamenyeshwa icyemezo cyafashwe na FIFA hari ama speculation hari ku ruhande nange ntago yabura hari bihari ku ruhande bivugwa ko icyo wakwizera kuri FIFA umura ntitinda nako ntihera oya FIFA nihera ko yamera kose urabona igihe umwanzuro izabona gahanze niba Adil yarakoze amakosa mu gutandukana na APRFC azagarikwa azamenyeshwa ibyo niba APR yarakoze amakosa nayo izagarikwa nabyo muzabimenya kuzuba ku manywa y'ihangu yatubwiye ko yasabye angahe Adil eh hafi 600 okay 600 cyangwa 900
magana atandatu y'idolari y'amadolari ubwo FIFA ni soro papuri ivuga iti uyu muntu agomgaya ni ibyo sisa ni menshi sisa miliyo abasisa none bigendanye n'amasezerano nyine umuntu abafite n'ibya hembwa FC nta muntu uzi budget yayo ariko aya ni amafaranga menshi cyane ku mupira we wacu ni menshi imagine bije biri uziko favorable kuri PR aha ni ukuvuga ngo ayo ni amafaranga kuri club y'iwacu hano seriko atazaza yahatanira igikombe yahatanira igikombe ubundi kuri yo bije twizere kuri bije z'amuha ni sezo yose uhizere ko FIFA tazayamuha ni urubanza cyose ni ukuburana hano ni ni decision byiri ubundi FIFA ko niteye ja league yifate nka computer na programme irimo hariye nta kivugana n'uyikirikaho n'ukuvuga nuko byanditse nuko ngusubiza bitewe nuko byateguwe urumva ikibazo cyose wahuye nacyo aho wabanje ntaga indege ibizi ihaguruka ku isaha ikibabaje wa mugani wa David nuko amakipe yo mu Rwanda agenda ubona bongera kandi nabandi bazabisubiramo ariko hari ikibazo z'ubwo barayafite nyine abantu bongera kugenda bava mu makosa ngiye ahubwo nanakangurira n'abakinnyi hano bajye bamenya uburenganzira bwabo ujye mumenya uburenganzira bwanyu ngubu Ange Mutsinzi yareze ekipe yo muri Portugal batandukanye muse binyuranye n'amategeko arimo arayishyuza urumva ko nawe urumva ibaze nk'icyo ni ikirego cya Ange bifite nk'ibindi birego nka miliyoni offense kicyo cya kabiri mu gihugu cya Portugal yawe yayishyize mu nkiko za FIFA arimo arayirega ubona ko muri rusange yaza kuba ari mu Rwanda sibyo ari kubitekereza wenda ubwo rero ku bakunzi ba ekipe ya APR nabo batubazaga kuri ya deal FIFA ntakiravuga ntago yari pronounce uko byagenda kose kizasohoka cyose abantu bazagira gute bazakimenya kizavamo then twumenye mu byukuri ano ma ekipe yacu ikivuyemo ni byimanza bigenda bigaruka cyane urucaca narwo rwitabye Ferwafa kuva ku isaha isa 5 hariya bagiye gusobanura za kesi z'abafana babo bagenzi bacu bo kugihe bakurikiranye bageze rero kuri Ferwafa aho bagiye guhura na komisiyo y'imyitwarire ku bafana batutse umusifuzi ubwo rero ubwo komisiyo nayo ntago bizizere ko bamugani bitazatina nabyo bazatubwira ikivuyemo ubwo hatangiye nizo audience zitandukanye turibazara ko nibi n'imyanzuro nayo izasohoka muri rusange iwacu ndumva ari imanza cyane iby'imanza ni imanza nta kindi ubwo nyine abafana ba Kiyovu duhingibe aho yarangwa abayobozi bashyira imbaraga mu gutegura umukino wa PL itabye saa 5 nirwo babinjiye bagiye kumubohereje kuri federasiyo aya ngo bajye gushyira imbaraga mu gutegura umukino wa PL bafite urumva energy zose zirimo kwa gatandatu saa 9 muhanga bikirega birahangayikisha afite impungenge none se ni Kiyovu yakira match right Kiyovu izakira match nta birabere muhanga na PL yego kwa kangahe kwa gatandatu Kiyovu niyo yakira match urumva rero nago wajya gutegura match nk'ubu Kiyovu yabaye hagati yabaye kwense nizi ngo kuko igihano cya mbere dutekereza kizaba ni ukubuza Kiyovu Sport abafana bayo kuza kuri stade of course ntabwo rero wajya kwikonsantraho utanazi niba abafana bazaza icyo ni kimwe icya kabiri hari isura ya Kiyovu Sport ninjoro nabonaga abantu bansharinga za BBC ibitangazamakuru byo muri Afrika byo byagiye byandika kuri icyo kintu ewe ukumbi wa musifuzi kazi wa mbere w'umunyafrika wasifuye igikombe cy'isi abafana b'imbere mu gihugu bamwita indaya kuri stade nanubwo ari abafana b'imbere mu gihugu abafana bakwiye gushyira nka abafana ba Kiyovu Sport si umufana wa PL si umufana wa Mukura si umufana wa Rayon Sport wa Mututsi ni umufana wa Kiyovu ariko kuko inkuru nyine igomba kubyimba Kiyovu ntabwo abo umwe agatukisha bose byaza kuza kurangira bibaye abafana b'imbere mu gihugu wo rero umukunzi wa Kiyovu Sport wari muri iriya groupe kare ya ka groupe gato kari iburyo bwa stade ya Bugesera
muririmba biriya bintu icyo mwakoreye cyovu ni ikingiki oya ngo bikonsentre begera abakinyi babo bafite match crucial ni ikipe banganya amanota APR Football Club iramutsitsinze cyovu Rayon Sports ikabasha kubona amanota kuri Mukura AS Kigali ikabasha gukura amanota kuri Rwamagana ziraba zibaye ikipe eshatu zirushije cyovu amanota atatatu indi rusha cyovu amanota ngahe atanu Oya ngabayobozi bashyira imbaraga mu gutegura uwo mukino dora bo aho mubohereje Nabonye ngo cyovu ngiraza gutangaza urutonde ngo rw'ababikoze n'abandi bamwe na bamwe mu gihe ari grouping ana kuri yabiragoye ko wabisimbuka nka cyovu Oya uko byagenda kose biragoye Iyo abari umufana umwe n'urugero Sidike wamanutse akajya gukubita we na n'urugero Shari mama cirangiye Sibyo Twari kubona police byinjiramo wenda na ribu ikajya guhana uwo muntu yonyine ariko yari group y'abafana ba Kiyovu Sport abayobozi se hano General Sanzarme president association vice president wa association Karimu president Juvenal Mvukiehe wa Kiyovu Sport company parece kujya kugenda muri Ferwafa bakavuga ko batemeranya n'imyitwarire y'abo bafana ibyo bakoze ntago ari buze kugira ngo sabayovu nibarangiza basabe Sidike ko bacibwe inko habaho gucinwa n'izamba eh nukwemera n'ukugabanyirizwa n'ugusaba kugabanyirizwa ibihano nuko nizere ko bagiye wenda muri ziri agenda zabo berekana ingamba bafashe mu rwego rwo guca ibyo bintu wenda bashaka no kuba ati twamaze kumenya abantu bamwe na bamwe bahawe ibihano nibi n'urugero ariko ubundi muhemukiye abayobozi aba bagabo nta numwe cyuvihemba kare batatu nta numwe cyuvihemba yee umva bataye akazi kabo kandi ako kazi kabo bimwe na bimwe mu byo bakora Sidike nibyo bigaruka bikabasha guhemba nibyo bitunga abakinnyi bigatunga ikipe urekuno yee umuntu yabifuriza bitabye ubwo rero tuzamenya ikizavamo uko byagenda kose hari ikizavamo ku myanzuro rero yako kanama kashinzwe discipline mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ariko banafatira bigomba kuba n'urugero kubandi n'abafana muri rusange bandi kuko abafana ari giye baza bakaba baba ikibazo kubibuga muri rusange ariko n'umuco mubi ibintu bigenda bihabaho habaho uruhererekane ntiyabeho Sidike ibihano of course uri buka nka 2013-2014 ni saison 2013-2014 abafana ba Rayon Sport bamena ikirahure cy'umusifuzi Ambroise bashaka no kurwana muri stade bararwanya icyo gihe nubyibuka bagatera n'amacupa tera amabuye amacupa hari ibihano bigeze bafatirwa hari ibintu bigeze bafatirwa icyo gihe cyo nibuka ni wari president w'abafana waje gufunga icyo gihe ubwo Claude yaje gufatwa agafungwa ako nawe ntago byari ngo gusa nk'abavuga ati wenda kakavuye ko kavutse ari ubahagarariye abantu police yemo kuko ari yajemo no kugira gute gukomeretsa no kugira gute cyo numva sinumva ari umuntu wundi ushobora kuba yarakomeretse bikomeye ariko buriya nka cyagiye bahana FIFA no ko Ferwafa igahana n'abandi byajya bibatera ubwoko kuko ibana reference uramutse ukoze mbetize kuri stade ibihano bakavuga ati ibihano babishe ariko Ferwafa iri wiki byari twagarukaga ngo byahita ensere by'ejo bundi etenseri barakubwira ngo byabereye hanze ya stade ngo ntagara abafana ba etenseri ngo n'abantu ngo n'agaco kazi ngo hariya igisenyi ko ari abantu bagira urugomo ako ntekereza ko president wa Etincelles yaje gutabara akagira nashyira abafana mu modoka ngo batware kwa muganga kuko nawe yumvaga ko ari responsibility ye cyabi kuko byabiri mu rusisiro rwa stade ni hanze ya stade yumvaga ko ari responsibility ye n'umutekano wawo ngaho rigashaka no kuvuga ngo Ferwafa ico no gukora itangazo ivuga iti twamaganye imyitwarire mibi twabonye kuri stade kuko byabiri kuri stade umuganda mu kintu gihari igasaba n'imande itenseri gutanga ibisobanuro hari ikibazo abantu barimo kwibaza cyane kivuga ngo
ngo ari konga abafana ko bakoze ibinga ikipe ihuriye he nabyo ibintu sinigeze kubyumva muri message. Habamo responsibility ya club sibyo eh cyane kuko abantu bagoma no kubimenya nk'urugero niba koko umufana ntahuriye na club uwo ko bitekereza kuki iyo ba locating za matike ya club imwigiye gukina handi baya ha club ikayagurisha kubafana wemere wabafana ibihumbi bibiri akira matike yanyu baya ha club wari wabona baya ho hagaraye abafana no ntago baya hemeje baya ha Kiyovu ntago baya ha Claude baya hereza Rayon Sport sibyo ntibaya ha Emile baya ha APR eneze isi Orlando Pirates bakina cya gikombe ki bara ry'umuhondo makipe 8 muri semifinals abafana babo bitwaye nabi cyane Orlando Pirates yaciwe amande iremereye niko bigenda nta mukino nibiki ariko cyabaye ibana babaca amafaranga ndabiye babaciye hafi nk'amarandi miliyoni 2 abafana babo bitwaye nabo ufite inshingano zo kumenya abafana bawe kuko parti igikombe barimo gukina ntago ari cyawe washyizeho bivuze ko muri support baje gushyigikira wowe ku birango byawe kuri fan club zanyu zikorera munsi ya ekipe yanyu nese nago uziko fan club zigenda zifitwa zikorana n'ama club cyane nese nago tujye tubibona ku mapaje ko abantu bakora ama registration nibo fan iyi ni iyi bagwa ibyangombwa byawe ni ibiki wowe uri umumambure wahanaha urumwe muri bariye nese rashaka kumbwira kuko witwara ekipe nta ngaruka biri wigireho ntago uri club waza ngo bari abantu ntago ari abacu nze byirumva bibaho abaki yuve cyo bafashije Juvenari n'ikiriyo no umufana hava akagira ni ngombwa twabibonye ibyo ribuka mu myaka za kera abafana ba Liverpool muri za 1986 cyaje barwana ba Juventus byahagaritse Premier League imyaka 5 muri Champions League yose amakipe yose si Liverpool gusa abongereza ku participation muri Champions League iki kintu rero aba bayobozi ba fan clubs navuga ngo ntibigarukire gusa gukuramo abafana umusanzu munabigishe n'imyitwarire bagomba kugira kubibuka cyane mubigisha imyitwarire bagomba kugira kubibuka batsinzwe cyangwa situation yose hari aya ma stade ukomeye ubona ni ikintu nabonye yo hanze ejo bunda jari kiyo mbere yuko bajya muri stade mu association yaba harya bita bate bafana ba Barcelona bitwa bate aba socios peña hari indi zina bakoresha niba ari abakwe bafana ba Barcelona kulis hari ntuza ho ngaho zikikije urabyumva usanga icyo bita ngo naba supporters nyirizina bazwi match ni biri bisa 11 z'umugoroba cyangwa saa 12 z'umugoroba amasaha ne mbere ya match barahahurira bwana bakanywa bakarya bakaririmba bagakora ibiki baganira banakubwira ngo nyine nta gushobora kuhinjiramo udafite ni karita yabo gutya bafite sekirite zikomeye zikumba kumenya ibi nibi ugasanga ubahagarira afashe mikoro naba bagira nko kubihumbi nka bitatu ababwiye uburyo bagomba kwitwara uyu munsi turashyigikira dufite adversaire toroshye ekipe yacu imeze gutya na gutya twaganiriye n'ubuyobozi butubwira ibi nibi ebara tugomba gufata umurongo rero buhoro kubera ko ari abama bafite gate yabo bacamo burumwazi ati karite iranshisha hanaha naha abashefu b'amagurupe twagiye eba nabagatangira kuririma match ze bareba zingahe babinywereye bari mu bicu nyine ko babikunze kumvikana ko baraza gukomera wenda uko Valverde afashe umupira urabyumva tukatumukomera naka turamukomera runaka ni uri butuzonge muramuhata ni organisation ziba zizwi
uko asosiana ahantu urimo urabyumva nikive nyime ako uti byo bigeze ku rwego rudasanzwe bigeze ku rwego rudasanzwe buriya ntubona nkababarezwa nko imigi mwari section hari section y'ahantu ku makipe amwe namwe mu migi barezwa mudashobora gusanga makapa k'iyindi kipe bahanganye ugasanga baciyemo n'imipaka nubwo bahuriye mu mujyumo hari ubuduka bubarizwa mu bice razi y'ibirimo nubwo byitwa ngo ni Roma hari karitsiye yabo dashobora kuzanga amakantu ka Roma cyane urumva itori n'ugasanga ntushobora gusanga akantu k'umukara n'umweru kariho yuve bana gutwikira ni ibintu biba bizwi so were rero ntutekereze ko gufata ijambo ukavuga ibintu nkabiriya bitavugitse wambaye ibiranga n'ikipe yawe kugira ngo ntibizindura Juvenal kwitaba of course club iritaba cyane kandi bikaba byayigiraho ingaruka izarizo zose bibere somo rero abandi bikwiye kubera isomo abandi muri rusange ku bafana kubaza ku mastade amastade yacu abahantu mu by'ukuri ushobora no gusohokana n'umuryango ugasohoka mu mutekano kuko n'ubundi ntago byari ikibazo gihambaye cyane ariko buryo bufata umunyarwanda n'uvuga ngo ufatira ni he n'ikihebeba bifatira nakiri kare ejo bikaba byataza bigafata gatera indi ntera muri rusange nibyo ngibyo rero muri rusange mu mupira w'amaguru n'amakuru avuga mu maclub yacu ariko nkubwire ko turi kumwe na MK1 Popal Agency abangaba bihariye cyane mu kuranga abifuza gutunga ibibanza kubikodesha amazugo yakodesha kuyagura ndetse n'ibindi bitandukanye n'abaranga mu byukuri uwo mutungo utimukanwa washaka kukodesha kugura ndetse n'ibindi byose yashaka gukora mu business bitwa MK1 Property Agency bakorera hano mu Rwanda kuko ni company iri hano mu Rwanda bahamagara kuri 0788 84 6464 ndetse banakorera no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika MK1 Property Agency bahamagare kuri telefone nakamenyeso guteranya rimwe 632 373 2727 bitwa MK1 Property Agency ushobora no kunyarukira ku mbuga nkoranyambaga naho barahari ukabana bandikira ushobora no kujya kuri website yabo ukaba wabona ayo mazu ibyo bibanza baba bafite ni ikintu gikomeye kuko usanga ari abantu benshi jari kaba bafite ubwo buryo bwo kugura ikibanza ariko akaba ndagikura hehe n'induri bukinyereke arasirwa hirya no hino kitari mu bibazo kitari mu bibazo icyo ni ikintu gikomeye kuko ibibanza byo birahara ariko usanga ari n'ibyinshi biri mu bibazo aba rero niko kazi kabo MK1 Property Agency basura rero ku mbuga nkoranyambaga Facebook Instagram Twitter na yo na website yabo ni waishatakadomo MK1 kadomo rwa kugira ngo ibyo byose bakubwira babikwereke turaje turebe amakuru atandukanye aho ngo ku mugabane w'i Buraya za transfer zigena zunuganugwa ndetse n'andi makuru atandukanye agenda avugwa hariya ku mugabane w'i Burayi twizere ko rero namwe mumeze neza cyane ubwo tuze mu kanya sasaba zirabura amasegonda 30 tuze tutambagire muri aya makuru agenda avugwa hirya no hino
ihamwe na Mango yatse na Mango rero ukoresha internet ya Mango ni internet iboneka mu gihugu hose igera hose kandi yihuta ko muvuduko wayo Mbps 300 mu muvuduko uhagije kugira ngo mu byukuri internet yawe uri mu rakoresha ipaki waba ufite yose muri ya Mango ibashe gukorera akazi wifuza no kuguha ibyo wifuza hamwe na Mango rero umva ko byose byabi meze neza cyane truly 4G networks yigure rero yitunge uyu munsi dore ko amahirwe hari nuko muri Mango gutunga no gukoresha internet yabo bigusaba ko ufite SIM card kandi SIM card yabo ni byiza kuyibona ko kwitangirwa ubuntu mu maduka mu bahagarariye Mango hose mu gihugu urugero nka gigabyte 10 muri Mango n'amafaranga 5,900 zimara iminsi 30 gigabyte 5 n'amafaranga 2,900 ni iminsi 7 ukoresha internet ya 4G yuzuye dacaga setara ni 4G ugasanga ni 2 gigabyte 2 cyangwa gigabyte 3 so byose rero ni Mango muri rusange bahamagara 2550 ni nimero yabo itishyurwa ndetse no kumbuga nkoranyambaga ni Mango 4G hose Facebook Instagram hirya no hino hose baba bahari nta kibazo ni 100% 4G ari 3G cyangwa 2G nibindi bitandukanye bazituzuye hamwe na Skol na Rayon Sport banejejwe no gutumira abafana ba Rayon Sport nabandi bakunze umupira w'amaguru mu gikorwa cyo guhemba umukinnyi wa Rayon Sport witwaye neza mu kwezi kwa 12 umwaka wa 2022 abakinnyi barimo barahatanira iki gihembo harimo Adolphe Akizimana Willy Esomba Onana ndetse na Isaac Mitima ku bakunzi ba Rayon Sport bonumva ninde wa witwaye neza mu kwezi kwa 12 watsindira iki gihembo cya Skol Skol hamwe na Rayon Sport nibo bategura kino gihembo cyo guhemba mukinnyi n'umuhango ubera kuzabera rero kuri stade cyangwa ubera kuri stade ya Skol Stadium Zove nyuma yo mukino wa gicuti uhuza ikipe ya Rayon Sport y'abagore na Payel Women Football Club nyuma yo guhemba barakurikirana rero imyitozo ikipe y'abagabo David iki kintu nacyo ni ikintu cyiza kimotiva burya muri club ubona no mu sport yacu ibura guhemba bakoze neza Rayon Sport na Skol ubona yuko kame mu kino kintu barimo baragikora neza guhemba bakinnyi umukinnyi witwaye neza abantu bagatora bafana ariko kareba mu byukuri n'akazi yakoze muri uku kwezi agahembwa ni byiza cyane rero n'abakinnyi batatu ni Adolphe Akizimana Willy Esomba Onana Esombe Onana ndetse na Isaac Mitima nibo rero Skol na Rayon Sport baza guhemba kuri uyu munsi hariya mu nzove aho Rayon Sport ikorera imyitozo rero ngo hakaba hari n'umukino wa gicuti wa Rayon Sport y'abagore na APAEL nyuma gato ya ekipe ya Rayon Sport iramanuka mu kibuga ikorera imyitozo rero bitegura ikipe ya Mukura mu kuba kunzi ba Rayon Sport baza kuba bari hariya mu nzove baraza rero kwihera amaso abo bakinnyi bahe baza umwe uza guhema nk'umukinnyi w'ukwezi kwa 12 witwaye neza muri Rayon Rayon Sport inishimira cyangwa umutoza hari ingingo kwakira abasore nka Paul Were ndetse na Blaise bivugwa ko baza kugaruka mu myitozo kuri uyu munsi ibihembo rero bitangwa na Skol muri rusange nibyo ngibyo rero ikindi gihari mu Rwanda La Tropicale Amissa Bongo irimo irakinwa muri Gabon nirusha ngo ubona yuko dufitemo ikipe y'u Rwanda ku munsi w'ejo bavaga na etape ya gatatu ahitwa Le Bamba bajya ahitwa Muala yatwawe ku nshuro ya kabiri kuko na etape ya kabiri umusore w'umufaransa yari yatwaye Jason Tyson ku munsi w'ejo umunyarwanda waje imbere yaje ku mwanya wa 13 Eric Manizabayo akurikirwa na Moise Mugisha wafashe umwanya wa 13 kabari rushanwa rero rya La Tropicale Amissa Bongo rikomeje kubera hariya rero mu gihugu cya Gabon ni rushanwa rifungura yandi ya 2023 ubwo urumva nyuma ya La Tropicale harakurikiraho Tour du Rwanda so umva ko rero
basore b'u Rwanda jariko umva imo baritwara uko bikwiye ndi ni imwe muri eti muri rushanwa ritambitse kandi twigeze no gutwara mu myaka yashize umunyarwanda wa mbere ku mwanya wa 13 nago birimo biratworohera mu Fransa niwe watwaye itape basore bitwa Jason Tenson turakere mu itape ya mbere reka turebe uko ama itape y'imisozi cyo turaza kuza gukora ubwo wenda yaba kuri uyu munsi ndetse no ku munsi w'ejo cyane niko bimeze kuri la tropicale Amissa Bongo nabonye no ku munsi w'ejo muri Ferwasi barakiriye n'ikipe nshyashya yindi yaje ize gufatanya n'izindi muri rusange mu kuzamura uno mukino w'amagare. So reka tunyaruke tugende twirebera hirya no hino amakuru yandi soko ryigura n'igurisha ry'abakinnyi bivugwa hirya no hino ku mugabane w'i Buraya cyane cyane kuri amakuru ama club abantu bakenera kumenya kuko nabo barimo baragenda bagana ku musozo arabura iminsi mike ngo isoko ryabo ryigurira n'igurisha ry'abakinnyi risozwe ubona ko cyane cyane wende nko mu gihugu cy'Ubwongereza ama ekipe yagiye agerageza kwiyubaka na yandara cyakomeza kugenda yashakisha uburyo akomeza kwiyubaka ariko ubona menshi Jean-Luc yaragerageje gukora mu hakirikare urebye n'iminsi iteranje na mercato y'ukwezi kwa mbere igoye kubonamo muvuma nyinshi cyane abenshi bakinyi bari bafite ntabwo batinze ku isoko kugira ngo babe banabongeramo abandi bafite ibibazo bikomeye babona ko byabo bitari kubara barimo barayubaka kugira ngo barebe ko projet zabo zakunda Chelsea ndumva niyo itanze amafaranga menshi muri no America to harimo nabo tutazi pe iguze ke benshi benshi tutazi none ahangana n'umukunzi wa Chelsea bageze aho ngo bakajya babona hafi buri munsi umukinnyi mushya yaje muri Chelsea n'undi yaje harimo namatsiko yo kuvuga ngo abandi bakinnyi bari banahasanzwe biraza kugenda gute kuko nabonye ari nk'umwana yitwa niba ari Santos uri muri Chelsea baguze miliyoni 12 arimo arabice bigacika mu gikombe cy'abatanijije imyaka 20 cy'amagiye muri Amerika mu ikipe y'igihugu ya Brazil abonye ari kapitene mu mediateri Chelsea niguza abakinnyi umuba yanaguzwe imbere ariko yaguzwe imbere kakirikare hari ba binwa badashirewe naje haryubu eh badashiraje jubundi uyu nuni Madueke na wajubu wanakinnyi Madueke uvuye mu Buholandi na wajubu mukwambere aje mukwambere Andre Santos yavuye muri Vasco da Gama naye nuwo hagati arimo aritwara neza ni kapiteni ikipe y'igihugu cy'imyaka 20 ya Brazil David Datro Fofana nawe ubanza ajubu Santos nuyo Fofana nawe ajubu Joe Felix ajubu undi ninde harya ubanza ari abo ngabo mandi baracyane mu nizanyo n'abashona Modric Mbumbe Modric Mikael Modric nawe ajubu ariko Liverpool ndumva ni Cody Gakpo wenyine Manchester United ni uyu Ghost hakaza Arsenal ni babiri si babirira eh sofa ni babiri Kivior na Trossard Man City na iraguze nabonye n'umufungo nayo yirutse kwibikaho muri Amerika Latine ngira ngo nayo basinyishije ku munsi w'ejo umuvandimwe aze kureba aramubona nabonye ageje ubundi bwo ni bamwerekana Tottenham yongiyemo ni Danjuma n'izindi zigeze yongeramo bakeba ariko ntago hano haba mu muvuma nyinshi ahubwo wende ubwo umuntu yareba se hari abandi bishoboka ko impeshyi bashobora kuba bamuvinga bakaza kuko isoko rirafunga ku wa kabiri w'icyumweru gitaha kuri 31 tutse namigiye kugura Pedro Paul ariko
nawe manza bigiye no kurangira Pedro nabonye nawe bari buze kumugura none tatu n'eshanu nize yatanga bere batazumva n'umukinyi mushya wa Man City So Tottenham igiye kugura Pedro Poro ntagara amafaranga make miliyoni 40 z'amapaundi n'umunyugariro rero ruhande rw'umuso mu Espanyol ukinira ekipe ya Sporting Lisbon ibaze kuba ari banumero kabiri afite hariya konte ngo ni washaka numva nyuma yo kugira Mason nyuma yo kugira ntuza ruya donde bakuye muri Wolves ukinira buryo nguyu ngo ni wabona wakina ibyo ashaka bya bi systeme bye nyine miliyoni 40 zose arazimutangishije ku buryo yari umukinnyi wa Manchester City ejo ni 22 nibwo bamurekuye permanently agurwa miliyoni 7 n'equipe ya Sporting Society igombwa 40 igombwaho miliyoni 7 City igombwaho 20% y'ibyo bamuguze so no mukinnyi ribuze muri equipe ya Tottenham izine za transfer nyine byubona z'abatoza biko zo kwirwana ariko kuri ngiye ziba zidafite plan simbizi za konte zibaza kumva ejo twagarwa kuri Danjuma ubu ikintu kiba kiri bube ni kimwe ufasha amafaranga uguze Ragilo uri Mourinho konte arahageze haciyese zimwe jarika yisavuga ko nta mukinnyi umurimo uguze uyu ngo ubatanije miliyoni 40 usanze abandi ejo bonene bamwirukana hazaza undatu uyu ntagara umukinnyi ni ya bintu nyine biba bitari ku murongo neza so ariko nka Chelsea nyine yaguza abo bakinnyi umubare wose kuko no kuyivuga buhoro urebye nabi nawe yakugura igihari ngabantu ari gutinya gusohoka mu mazungu Chelsea abagura mu Bwongereza nyine iyo plan yabo nayo niyo kureba uko bizagenda ndabona nawo ndi wari yo biri hafi noneho ngo bagiye kongera ba pushing bwa nyuma buri kintu cyose barimo kurambika amafaranga hariya bitangira yo kureba project ya Chelsea ngo namanota gurwa na Juve yayagura bayikuyeho ko Chelsea isanzwe igira academy nziza David amakuru ava muri academy ya Chelsea menshi avuga ko abakinnyi baho nubundi ngo barimo kubwira abaje babo bati bunshakire kuko birimo kuba iyi ndabya gutera impungenge kahungu gashina gasatiriza ameje wundi baguze muri Arsenal gato sizishize ga pushing ngo kabana ngo muri Chelsea ko kashora perisa mu ikipe ya mbere nawe yatangiye kuvuga ko yivuga ko yatubona abaguzi bakinga batandatu babataka tani ni projet anyway nizere ko bizaba nta uburana na projet ariko nyine usaba imana ukavuga ati projet izabereye isi izarisise kuko ntago projet zose ari itegeko ko zemera so Mugani. Maro Augusto na wengu wana muzana. No, ifaranga lirahari. Ufite Azpilicueta, ufite Reece James, ufite uongu ushaka kongera aho ngaho. Rimwe na rimwe kandi na ntuza arahakina iyo bakinnyi batatu nyine ba Sheloba. Amafaranga abakinnyi bagura baraza kukubera iki niyo mishahara urayitanga. Ninde uyangase. Ibindi bizakurikira ariko nahageze. Ukiza kirimo no kubona bibanda gusuruta kubakinnyi bakiri bato. Nabyo kinnyi bakiri bato ya kandi baba bafite igihe kirekire. Kuri iyo ekipe ya Chelsea, ekipe ya Liverpool harabandi yakwiye kongeramo muri rusange. Liverpool dev bigendanye naho iminsi igeze cyangwa na situation ekipe ya Liverpool irimo Klopp abungu yagakwiye kongeramo uwe. Na mutoza wakwanga kongeramo. Liverpool iranakinnye cyane hagati. Ariko ntago biri bwemere. Ntabwo ihagaze nkuko Chelsea ihagaze ntago ihagaze nkuko bakongeremo gap ko urajyana uwo ngo kubera ko hari imvune wenda zigaragaza ko zihutirwa cyane. Ibindi uradodada duko bitese zirangire. Ni ekipe iri mu nzira yo kugurishwa. Ibyo ntago yabwira abanyamerika kongeramo amafaranga ngo bare kuyayanda ibyo ntago ariko bigenda umufana yabyifuza umutoza yabyifuza ariko ntago ariko biteye nta makuru ariyo
ntayo umuntu yahiga ntayo oya na mukunzi wa Liverpool babana kugira gusa urutonde ngaruka mwaka rukorwa na Deloitte rwerekana ko isezi shize binjiza amafaranga menshi kipe ya Liverpool banavuga bati wenda nubwo abanyamerika barimo gushaka kurekura ikipe ngibe yakwigendera bagakwiye kuba batanga amafaranga ku isoko kugira ngo agerageze kwifasha kuba yakwiyubaka ikibazo sinze rega none na squad bafite cyerekana aho uguze nk'ibi ngibi bya Chelsea ariko icyo David we ndavuga umunyamerika ni mu nzira zo kugira ngo arebe ko yarye note NBA yanigendera nabonye wa undi wa kwese umunyamerika wa Everton we yavuze ati ibyo bintu mwandika ngo ngiye kugurisha ikipe mwabikuye mwabuze amakuru Hagurishwa Everton investment nushaka kufata sezo yose muri rusange sezo irimo kwa mbere irimo ndetse no muri no mu kwa karindwe ejo bundi urumva onabanzereze no kundi kwa mbere kwabanje Liverpool iguza abakinnyi Liverpool iguza abakinnyi si bake iguza abakinnyi amafaranga arayakore reba hano ku rutonde rekana ko nyuma ya City na Real Madrid Liverpool niyo kipe yakoreye amafaranga menshi umwaka ushize faranga ubona ko yarayakoreye Manchester mwaka ushize yari muri Ligue des Champions ya season. Sezishize. Yari irimo. Kintu bigiye arahari. Ino season nibwo ahubwe yibuze. Tari muri Ligue des Champions hangayiko rona yuko kwa Mikel Arteta bakubye kabiri kwa mambura amafaranga bakoreye mwaka ushize. Afaranga yari yakoreye Liverpool ariko iguye abakinnyi yarabaguze. Harimo instability oya habaye muri injuries n'ibiki urumva ariko nyine ntabwo nabakinnye Liverpool yagiye ku isoko Liverpool yagiye ku isoko kuko hari no kuba ushobora kugura abakinnyi wenda saba ba miliyoni 80 ariko kugura ba 20 aba 30 aba 10 na zingahe ariko ba wagiye ku isoko yeah numva wagiye ku isoko kuko hagati ya Gakpo ninde wundi winjiyemo harije ejo bundi ahanga oya Gakpo niwe wanyuma se wanyuma niwe winjiyemo muri uku kwezi niwe winjiye muri uku kwezi so ntago ari ikibazo cy'uko abakinnyi batagurwa gusa uramutse ufite nk'ibyo Chelsea ifite imibare ari kwemerera wumva ku mwanya umwaguraho batandatu ntacyo bitwaye Liverpool iyo yakwi kenurira ikibazo hifite ko uyu mwaka iguze Darwin Nunez hey. Iguze Cody Gakpo iguze Carvalho numva Fabio Carvalho iguze Kevin Ramsey inatira Arthur ukipe ya Juventus iguze abakinnyi bane numva yarekuye Nico Williams Takumi Minamino Ben Davis na rurangiranwa Sadio Mane Uyibuke na Diaz wari waje mu kwezi kwa mbere. Nawe yari yaje mu kwezi kwa mbere muri Porto. Iyo ni 100 imvune nizo zitabakundi. Kuko se zishize rega bagize se ziri presque parfait. Zose zigarukira ku muryango. Zigarukira ku muryango. Premier League ku muryango. Champions League ku muryango. Kuko umukinnyi nka Liverpool yabuze ushobora kuvuga ngo Liverpool yabuze umukinnyi. Ni Sadio Mane. Ewe nyine ubona ko na absence irakomeje. Ariko nyuma ya Sadio Mane washatse rutahizamu wongeramo imbaraga zaba Luis wongeramo imbaraga za Nunez. Wongeyemo Gakpo. Wongeyemo n'uyu muhungu uvuze ba Fabio. Ariko hari undi mu mediateri bafite niba ari uwiri cy'igihugu niba ari muri Czech Republic niba ari uwahe. Unagaragerageza kwitwara neza muri iyi minsi. So nibyo afite uko bayinjiza rero naho mu rwego rwo kugira ngo buriya ariko ikibazo mbona hano abantu banandika bagarukaho kuri Liverpool bise ikibazo cy'amafaranga ihemba ari gishobora kubona amafaranga yo spending ariko guhemba umuntu kikaba icyose ari ikintu gikomeye muri ama equipe ndimo ndabona Liverpool bavuga ko nuza yabo yarazamutse umwaka ushize tubonye ko binjije miliyoni 594 urumva miliyoni 368 zagiye mu mishahara
hakubgaho nge sinzi wende kibazo niba cyashoboka ko ndimo ndarebe equipe ikinye finale za Champions League zigera kuri ebyiri itwayemo Champions League equipe itwayemo championa yabi kibarero ni kintu cyo guhemba koko oya uzi kibazo kiba gihari David hari igihe usanga ufite payroll ibyimbye kandi abarimo badatanga umusaruro wawo ndukeneye nayo masezerano hari utaraza kubakuramo ni wenda uko Liverpool biravuga ko ibyo yinjiza 594 62% ku ijana bya revenue yayo biri mu mishahara ubwo se revenue yayo si cyo kibaza ahubwo kibazo kitari imishahara kandi tubona ko revenue yabo ari ya gatatu muri sezo yashize mubinjije amafaranga menshi none se urashaka kumbwira ko Liverpool mu mihembere rusha za Man United Manchester United eh tekerekerekere nta naho bahurira mu guhemba nizi za City reka tuze kureba payroll yazo zose genda ushake payroll ya Premier League kureba zose oya mbabaruru nabishake bukirikare iki kindi cyakabiri shyiraho kare akantu urebamo akandi kantu kiyongeraho hari giye abana ba investor urumva bafata amafaranga bakongera bakainvestingamo bitandukanye n'umuntu uri mu nzira zo gusohoka ariko nyine kano kanya icyo gihe cyasalere ntikyazamo kubera kejo bundi urabyibuka induru yabaye kuri Mohamed Salah ngo bamuzamure uziko bari bafite uwo bita Van Dijk ari ku 200,000 wenyine Sadio Mane ajya kugenda na ntuza ajya kongera amafaranga kuko Sadio Mane wari umwijana ushaka kumbwira ko Fabinho Van Dijk na Trent Alexander-Arnold bari bongereye na amasezerano agera murangahe urumva nago Liverpool ire kuri Virgil Van Dijk ahembwa kandebe 200,000 Haundi wa ruwa mchaji. Tiago Alcantara magana biri. Mm-hmm. Trent Alexander-Arnold salari ya fashion cha ili kujana mirongo nani. Mm-hmm. Roberto Firmino ali kujana mirongo nani. Mm-hmm. Fabinho Tavares. Mm-hmm. Sunu uwi. Fabinho nini? Fabinho. Fabinho. Itko Fabinho Tavares. Ali kujana mirongo nani na wama sezara na maja ya siji. Alisson Becker ali kujana mirongo itano. Jordan Anderson jana 40 Diego Jota jana 40 David Nunez jana 40 izo ntagari sare na Bike jana 20 Alex Oxlade Chamberlain jana 20 Arthur Melo jana 10 Joel Matip jana ndetse na Andrew Robertson jana ariko ni benshi bahembwa mu jana wibuke na Thiago amuvuze Thiago Alcantara 200 Thiago Alcantara ari muri 200 nawe Tiago Alcantara ari kuri 200. Icyo uvuga harimo abakinnyi benshi bari mu ijana ariko si benshi nabo. Umwe babiri batatu bane batanu batandatu barindwi umunani icyenda icumi cumi n'umwe cumi na babiri cumi na Liverpool ni ikwiye gukangwa cumi na batanu. Kiga cumi na batanu mu ikipe ya Liverpool. Bahembwa hejuru y'ibihumbi ijana. Aso wa muna vuga ko yobere byinshi. Ntagari cyo gigo. Ndabona ari byo bandika bigo bituma ngo itari guspendinga amafaranga menshi. Kuri aba bagabo bavuga ko bo bitandukanye na Glazer family byo igikura amafaranga ya ninjiye muri Manchester United. Chelsea bo barongera bakareinvestinga nanone. Kano kanya. Liverpool mu mihembere mu Bwongereza iri ku mwanya wa kane. Kuri payroll yose. Yose ufashe ikipe yose n'abatoza ibisohoka kuki ya mbere ni United ubu ngubu birarushaho City ibintu biki urumva Chelsea gafite umwanya wa gatatu kandi hagati ya Chelsea nabwo harimo amafaranga menshi hagati yayo na Liverpool uziko bakari bari muri 292 kandi rero nyine hano ritariza no kuvuga kuko hano ubwo wenda njye hano nari nkuye kuri noza ya Deloitte yerekanye ko sezishize Liverpool ni ya gatatu ku isi yinjije amafaranga menshi mu byo yabashije gukora byose sezo yose yinjije amafaranga menshi itandukaniro rero riraza kuza kuba muri investissement na none riraza kuza gukorwa na banyiri ekipi ubwo icyo ni ikibazo cy'a management urabyumva iraza gukorwa na banyiri ekipi kuko nka Todd Boyle aya mafaranga ari guspendinga ntagarayo Chelsea yamuhaye ni ya investment ni investment arimo gukora mu ikipe ya Chelsea Ejo kastari nyavuga gati ku Banyamerika okay bari guspending ariko let us wait for the next 3 years turebe ko baraza gukomeza gutanga amafaranga kuri uru rwego Henry na amafaranga yandafashe n'abagenzi be bo muri Fenway Sport ngo bongere be investise mu ikipe ya Liverpool menshi
kuko biranagaragara ku Liverpool nibyo iguze Darwin Nunez iguze ba Carvalho iguze ba Arthur Meritier nabandi basore urumva wenda na n'uyu munyakolombiya yarasanye mu kwezi kwa mbere umwaka ushize ariko nayo ubwaye mu kugurisha abantu bakinga CD kurabona yuko yinjije miliyoni 70 mu kugurisha abakinnyi kuko nk'ibigezweho mpise mbona yuko salaire za Manchester City zagabanutseho ba Raheem Sterling bagendeye ba Gabriel Jesus bagendeye bazicingo bazaragabanye ibi bangombwa ku Chelsea ijya hejuru Chelsea yagiye hejuru yagiye hejuru weekly nako zantuzo z'umwaka yivucishe mijisho urebe urebe ino mibare uvuga uti ya mba ibintu bijyanye na salary wendi yo reinvestment wayivugaho biranashoboka mu mibare bibaho cyane ayo yivuye dushyireho ino mibare umuntu arebe mucyo bita guhemba urebe itandukanyirizo rya makipe de Rejali z'umwaka anio uyu mwaka iyi season turi no kuvuga ngo 23 guhera January aye niyo mafaranga zino chipe zizahemba ese Liverpool ku yabari make pa raporo ya ibyo nkubwira kuko Liverpool hano ndabona hari atwe niyo twabonaga bya Deloit yatwerekaga ko miliyoni 594 ayo niyo yinjije birashoboka kwinjiza rwushaho no kwinjiza menshi ndavuga 60% kuko Deloit ivuga ko 60% yaya mafaranga ikipe ya Liverpool izisubije nanone mu mishahara kandi ubwo ngiye kureba 60% yabo yabari miliyoni 338 yani miliyoni 338 Chelsea gifite imishahara wa mugani kongera baraba ejo bundi bano bantu baba kubisime bare basa bagira gutya basanga nubundi eh nabizamuye ntuza yabikomeye cyane kabisa agezwe yose aranyerika ko Chelsea yafashe umwanya wa kabiri ubona ko ekipe ya City yasimana ko yifata umwanya wa gatatu mu guhemba hariya ibyo rero wa mugani ku bakunzi b'ikipe ya Liverpool se bya burwitwaza tubona iyi ekipe yongeramo gusa ibya byandikwa biba byinshi bakavuga ko yemo bararwana ku mukinyi hariya mu kipe ya Wolverhampton kinywa hagati bamwifuzamo miliyoni 34 z'amapound bamusore twa Matthias Nunes kureba uburyo yaza kongeramo imbaraga hariya mu kibuga hagati ku kipe ya Liverpool muri rusange kuko bigaragara ko n'umwanya umutoza Jurgen Klopp akeneye kongeramo cyane cyangwa ni gice akeneye kongeramo abakinnyi umukinnyi waza kumufasha ibyitwa imishahara rero cyaba imishahara nago kuko Klopp Klopp ari kurira ko arabura iki abakinnyi bo katikati kinyo hagati eh arabura abakinnyi wa hagati ubwo yavuze ko yifuza ko bamuha isene arashaka isene nago bano bakikuri ko mbese Matias Nunez bamaze yigiye bavugwa arashaka ko miliyoni 30 hafi n'eshanu z'amapound urumva sha kwa miliyoni 35 z'amapound ariko ntangaye kuri Liverpool yaba amafaranga umukinnyi ukeneye aba amafaranga menshi yaba zataba amafaranga menshi ku ruhande rumwe kuri ekipe ya Liverpool etse gatoya akanana naka akareka tugacishemo gatugo turakomeza ariko FIFA iyi ni email maze kohereza mu kanya urumva yes ivuga ko nyuma iyo kwakira ikirego n'ibindi bitandukanye birimo muri make ikonfirimye ko uwagombaga kwishyurwa yamaze kubamenyesha yuko yamaze kwishyurwa numva akaba ariyo mpamvu ibyemezo byari byafatiwe n'ikipe ya Lyon Sport as a consequence we inform you that the present proceedings are closed and hence the registration ban imposed has been lifted. Icyo nicyo gikuru kirimo. Mikara karongo. Kari akantu karimo hariya. FIFA nashyiraho kandi gace uyu muvandimwe arakoze umuvugizi wa Lyon Sport. Umuvugizi w'umuryango wa Lyon Sport Jean Paul Duhaye ubutumwa kuko birasobanutse. Bamaze kwakira email muri FA yo mu Rwanda. Ivuye ku mugabo witwa Pablo Primo Arias niwe ushinzwe ibintu byose bya discipline hariya nibyo bibazo byose muzana umva muri FIFA
yabizurich na nimero yingiri ushatse na wamuhamagara mbona yaza kuyibika nabyo wamuhamagara akaba rero akonfirimye ko umuntu wari wareze bigatuma bafatira Lyon Sport kiriya gihamo yamaze kubamenyesha ko amafaranga yamaze kuyishyurwa akaba ariyo mpamvu we nk'uko uri kare akanama bafashe icyemezo cyo gukuraho igihano bari bafatiye Lyon Sport cyo kutandikisha abakinnyi ubwo bivuga ngo finally uwitwa Ruvumbu yakwandikishwa bikanavuga ko uwitwa Youssef Lalbe ari mu nzira nawe azi Kigali niba ikipe yarajya Casablanca yamuhaye rizereta iyo nayo ni indi kesi mu masaha 20 nanasigaye barabamuhaye rizereta bamushyiremo gusa ni inkuru nziza umva ko ni breaking news ekipe ya Lyon Sport yakomoreye kwandikisha abakinnyi arakoze umuvugizi w'umuryango wa Lyon Sport akaba rero ari inkuru nziza Jean Paul ni inkuru nziza ubwo inkuru nziza haya abareyo kuri Francis Aringingo na staff technique ye na groupe muri rusange ubwo bivuga ko Ruvumu turamubona ihuye wa gatandatu ihuye umukongomani witwa Eritier Ruvumu Nzinga araza kubwo ngubwo ari mu kibuga yigaragaza arakoze cyane umuvugizi ni inkuru nziza bamugani nk'izina rye ngo rero kuri Lyon Sport yakwiruhutse ariko bibisomo tazongera kwaga muri iri kosa nk'uko ryari rigiye kugaraguza agati muri rusange so ibyama transfer rero ni byinshi biba bigenda bivugwa muri rusange Ndavira kano rugiye kutwereka ni imibare ya Premier League none nyirizina yego dere imibare ya Premier League kuri babakinnyi bawe jari official document ya Premier League inagahanze kabyerekana ngiyo Kevin De Bruyne 400 yafunze kubera ko Cristiano yagiye 400 ku cyumweru bivuga ko ari miliyoni 20 ibyo bya ntuba kubirewe kubavuna wowe hera kuri weekly niyo uri bubone noneho ndashaka kugiye muri babakinnyi ba Liverpool reba barimo nibangaye Kevin De Bruyne Man City David De Gea Erling Haaland Salah nyuma yo kongera amasezerano zuko yarwaniye no mushahara nubwa mbere mu mateka ya Liverpool nubwa mbere uyu muntu afungiwe reba bakurikira Jadon Sancho Rafael Varane Raheem Sterling Grealish Casemiro Koulibaly N'Golo Kante Gabriel Jesus Reece James, John Stones, Cancelo, Martial, Fernandez, Phil Foden, Van Dijk ni wukurikia. Wa 12 waniwe wa mbere wa Arsenal. Sibyo. Lodra Kaza, Thiago Kaza, Thiago ni uza nawe hariya. Thiago afata 200 ku cyumwe. Thomas Partey wa Arsenal nawe ni ugira gutya. Wa kabiri. Na Fofana. Na Wesley Fofana. Imagine. Chelsea Mbatriyari. Yoma honi mibare ya Chelsea iri hejuru barakubwira ngo aho Jesus Zichenko sibyo Chelsea na Manchester United Raheem Sterling bavuyeyo wages zabo zahite zifata Manchester abantu bayi wa David reho Jadon Sancho arashe 350 David ya niyo mpamvu mutoza yavuze ati turaganira ndakongera amasezerano ariko iyi note ihembwa koko barashaka barashaka yarasubirwamo nanonza barashaka kumukubita 350 Rashford nawe United didoti bibi. Irimo iragabanya dehe ya faranga byabo barabati. Ariko Chelsea rahemba. Nisi James ari kuri 25. None. Raheem Sterling 2020. Raheem Sterling 2025. Aje yasabye Guardiola aramubwira ati vuguvuya. Bujya rya hazamo ibintu abantu ngo sometime ngo abantu ngo nakunda birabura ngo nagira gute. Arababwira ati amafaranga nawe twaguha. Kevin De Bruyne yo bayamuhaye naho Niriya kontra ya renove. Erling Haaland arazaramubwira ati ntagura umukinnyi wa mbere w'amafaranga menshi muri no kipe. Ibyo zabiprove zabikorera nyuma. Akira afata nacyo 375. Arumva. Uwa mbere wa mambure ngo ni wa 12 na kabiri. No 14 13 13 rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi cumi na rimwe 12 Gabriel Jesus ahembwa 265 ku bakuri bari babiba amakipe aha ngaha havuyemo Cristiano ahembwaga 500 yari uwa mbere
yari uwa mbere muri Premier League 500. Yabwiye Mendes ati urangyana mu ikipe nziza iburayi kandi rampemba ya niba utabishoboye umvira. Ndakwaka kazi. Niba utabishoboye umvira, ni Bayern cyangwa Chelsea zibwire zimembe 500 nzenzi gukorera kazi. Aramubwira ati ntukiri wa wundi. Petit frère Rafiki yangu, Hermano. Nagwa aya mafaranga bayaguha ayo mayi. Naba nibye. Ati uwayaguhagari hano nta nundi utije. Uwayaguha n'uyu nguyu Hermano. Ariko Mendes harana n'amukwishije. Aramubwira ati aramubwira ati Hermano tubyaranya ba. Yahita shyiramo undi musherisheri niba yitwa Rakuteri niba ride. Niwe wagiye kurya zira noti zo muri Saudi Arabia. Ariko arayamuhaye. Yarayidirinze kabisa. Uzayahembwa hariya. Yahemba nka bane ba mbere hanga mu Bwongereza cyangwa batanu. Ahembwa mu bashehe. Ni notes. Owe itandukaniro ririmo kuri Liverpool ntabwo iyi Fenway Sports Group ikiri ku investisa andi mashya. Ye nicyo kibazo. Eh ntabwo ikiri ku investisa andi mashya kandi ku bwabo payroll yabo ni menshi. Kuri Chelsea haje undi muntu urimo gutanga ifaranga rihagije. Manchester United ibyo byo ntabwo bihaba. Icyo bajya bapfa nabo bahanga harimwe na rimwe nuko ari giye bahita bafata amafaranga bakagenda. Ariko ngiye mbona Family Glazer kitari n'ikibazo cyuko banakuramo n'amafaranga bagenda. Abagabo abagabo Family Glazer mbona ikibazo bagize bari barabuze umuntu baya projet muzima. Bari barabuze umuntu no mu kibuga cyangwa umusaruro. Kuko bakura amafaranga muri Manchester United ko United yungutse. Kandi ntago ari abantu batagura bakinyi cyangwa ngo bahembe make ngo bakinyi bagenda. Nka kano kanya buriya amakipe amwe namwe hari amafaranga babura muntu uza mu rwunguko rwabo ntago zise kwabona sponsorship ya training kit yego urumva aba sponsorship ya training kit so nabyo byongerera amafaranga mu buryo bumwe n'ubundi so aya makipe akorera amafaranga ariko nyine noneho aka difference akadistitution akomeye none aka difference gaharaho ngaho nakahe urebe uburyo ano makipe ashobora kuza akidegembyara ngahe kandi agahemba ukabona amafaranga bahemba urumva urabona nk'akantu kaga payroll kantu za kala liga uraza gusanga biri abikipe bibiri cyangwa bitatu biri bugerageze guhemba abakinnyi bitatu aho ni cyabizi sibyo bigereza guhemba abakinnyi era ni miliyoni ziri mu mayero nka gross urumva se intu za salary za Real Madrid zigeze muri miliyoni 290 ku mwaka mu mayero eh Barcelona miliyoni 600 nimwe reba Atletico intera bayisize nuko yikuba kabiri hafi jana 33 izo ubwo nizo zigerageza abandi bo muri za 90 n'izindi ni nkuko Wolves yahemba Sevilla nako ntuza Sevilla reba yagatatu n'izindi zo hasi iyo zihemba mu bonye uyu mukinyi mwiza wa Sevilla na gasuzuguro kenshi no tingamba ijya kubaza ya 19 bira kwa guhangahe miliyoni 93 zaherishe seze Erishe ni umushire uziko zo nka Espanyol ni uguhonda bavuga ntago reba nka Espanyol miliyoni bababwire rero ibintu abantu babivugisha ari mu Rwanda ngo ari ubusumbane buruta muri abangaho bano bo barasumbana bigakabye ariko biraragoye kumbwira ngo araho bano bangana yego terwa nahari ho ariko urabona ko hanari mu busumbane oya ati nitwa Nshimiyimana Joseph ati simbo n'umwaka utaha Arsenal nayo igihemba imifungo kuko babukayo ba nibabona yo ba Foden bahembwa na ba Rashford nabo baraza gusaba bihereye muri ayo n'ese zintonde ntibazire nibyo nibyo abagana information abagent Arsenal bari abakinnyi batatu bayo irabajugunya hari uzabona nayo izamutse uri bari abarongeramo amase uwitwa Saliba uwitwa Saka n'uwitwa Martinelli ntago ari bwongere mu masezerano munsi ya miliyoni 200,000 ku cyumweru ntago bibaho Saka we ni 300 shoka urumva ariko abantu bari muri 90 bari muri 70 bari muri 40 kujya muri 200 none ari n'aba bana aba bakirana mu ikipe y'igihugu babaziranye babavugana Rashford aratsinda igitego aga celebratinga muri ubu buryo sakati natsinda ikiza kukurusha nanjye nka celebratinga gutyo
yumva inkuru ivuye mu mujyu w'inganda aho mu majyaruguru ko umuntu kwise bagatse 50 arakubwira ati na situra sase nkana ariko mugiye muri 300 atazansuzugura mugiye muri 300 kandi aho ni nambara y'abajonzi nabo yo rinde saka byanze bikunza agiye gusunika avuga atagaturu wasa barakamu wamara kuyamukubita wamara kuyamukubita imipira gatangira kuyihusha ewa nibazo bikavuka arahitagura Ferrari bonye umusaruro wa witwa Mohamed Salah nyuma mukamukubise 150 ahitagura Ferrari ibintu biteje mu twabantu yagiye muri Misiri kwiyubakira urumva gusa ni ikintu gikomeye bona ko Arsenal yatwara icyo gikombe yagaruka no muri Champions League na yeregana n'indi achievement nirango ka tuvugeho gatoya kwa kuri side yo kwa Mbappe na Messi amakuru ava i Paris yarimo aravuga ko ibitabo byabo birimo birabagora cyane bitewe n'umushahara Mbappe afite n'intambara yo kongera Messi amasezerano kuko kongera Messi amasezerano jarike na Mbappe du monde urumva ko nawe byanze bikunze nuta murutusha Mbappe gato muranganyisha nawe bamuri matwi abanyarabia saudite bati Cristiano yakinnye hamwe nawe ugakina handi tukaguha menshi David Beckham na Inter Miami bamuri mu matwi Barcelona yo iracyohereza ubutumwa nyine nabwo bugufi ubwayo bwo ni bugufi uje ku masarere nago yohereza intumwa yohereza ubutumwa ishingiye ngo ku rukundo rw'umurejandi wawe barumva hago yaza kuburyo harimo na informations ziva mu gihugu cy'u Faransa nasomye za Get French News zivuga yuko buriya nawe ngo nubwo yabaye nkubagabanyiriza umuriro nyine w'igitutu bashaka kongera amasezerano ariko ngo umutima afite akayutani yakoze ko kongera kwitekerezaho kongera kwitekerezaho hariya aracyabisunika birebe iyo bijya uziko ni ntambara y'ubuvisi kapiteni nayo yavutse ejo bundi karitsi yagerageza gusa nka wisobanura kipemba byuka nawe yandika ibyo yandika ati ntabwo bigaragara yuko kabeshya byagaragaye kabeshya inde uwitwa garitsi eh garitsi yirwanye hari kabeshya kimpemba mu kongomana munaga hanze naze hanze ati byo no sinabimenyeshejwe ariko ndubaho ibyo Klebe yavuze urumva Mbappe nawe ni ibyo ngibyo nawe urabizi ko anyway iriya PSG yo ngira ngo bagira amahirwe ngira ngo uwatuje agatekano mu gakiye ni Neymar utacyongera mu muriro hari yarabibonye ngira ngo atika nkomereza aha nibyo nayo ibyo nayo ariko ngo abashinzwe ibitabo i Paris so kumwe abaherwe babuze amafaranga ariko bagendeye ku cyo bita za financial fair play FFP biriya byose aka kamiliyoni ka buri cyumweru karabaremereye ako kara amafaranga menshi eh ni menshi ako none zo ubwo ngo miliyoni y'ubwero zikara abakinnyi bagera ngo ku 9 bamwe b'icumi ba mbere bakina mu ntuza mu makipe za Premier League kandi makipe yaba fonksiyona kaya makipe abakize none ubwo sinatinyuka kubazanira icyo bita annual salary za League A kuko mwahaguruka muri studio urebye amafaranga ya PSG ukareba n'amafaranga ya Rennes umunari miliyoni zitagera kuri 7 none zitwa za Stade Reims bari murenye ako ibyo ni biki bari muri 3 nabyo bimenyekanye so ni cyagaragaza ko arama ekipe n'ubusumbane ba buri muri ayo ma championnat atandukanye nkubwire ko turi kumwe na UTB UTB ni kaminuza yigisha ubukerarugendo ama hotel ndetse n'ibya ma restaurant n'ikoranabuhanga iherere hano i Kigali hano Sonatibe ndetse ni Rubavu bagikomeje kwandika rero niba rero nawe ushaka kwiga ayo masomo bigisha muri UTB gana rero rimwe mu ishami wakwifuza kwigamo rya by'i Kigali hamagara kuri 0788 32 068 88 waba wifuza kuziga mu ishami ry'i Rubavu hamagara kuri 0788 32 075 5 bafite n'amasomo y'igihe gito amezi 9 kuva ku mezi 6 n'amezi 9 batanga certificate arimo nka front office housekeeping operations ibyo ukora ku bibuga by'indege ukava yifite certificate mpuzamahanga iyo rero ni UTB uce no kuri website yabo ni www.utb.acha.rw
Birumvikana bose rero n'abafatanyabikorwa bacu bakomeza kugenda badukurikira. Ndetse nongere nibutsa abantu nyabo ni gahunda ya tsinda pe muyikomeze mukanda kanyenyeri kugira ngo amafaranga 200 300 na 500 ashobora kuba yaguhindurira ubuzima. Amafaranga 200 300 500 yashobora kuba yaguhindurira ubuzima. Kanda kanyenyeri 5 6 9 urwego urakurikiza amabwiriza rero urebe mu byukuri ku buzima bwawe bwahinduka. Miliyoni ya Minerval uyu munsi iratangwa. Uyu munsi umuntu arahabwa miliyoni. Miliyoni. Muri gahunda ya tsinda pe. Gahunda ya tsinda pe. Imodoka yawe harya muzayihabwa ryari? Nejo. Aho nkuba guhamagaye kumva ngo wayitsindiye umva wakuriki. Najya kuyifata. Nakuriki. Yego. Naje wese kajya kuyifata. Yego, wa mugani wa muzeru kwa miko. Umuvandimwe w'inyamagabe. Naje ndera mu bicu kajya kuyifata. Urumva? Kandi izo modoka ziratangwa muri gahunda ya tsinda pe. Abantu rero nibakomeze bayigane. Amafaranga 200 ntago ari amafaranga mu byukuri yago. Yagukenesha ariko mwibuke gukina mu rugero n'ubukina mu rugero kindi harimo nibihembo byinshi nicyo kiza cyatsinda Smart TV. Smart TV ukajya ureba match ebana kuri televiziyo nza cyane wanakoresha ibindi ufite internet ya mango ikagufasha mu byukuri kuyikoreshaho ibi amagara 5 amagara 5 y'abanyonzi uyu munsi na yaratsindirwa urumva smartphone 5 smartphones 5 uyu munsi aratsindirwa uyu munsi ni miliyoni ya Minerval na miliyoni yindi muri gahunda ya tsinda pe kana aka kanya rero kanda kanyenyeri 5 6 9 uhite winjira mu banyamahirwe bo ko watsindira ibyo bihembo ku munsi wejo miliyoni zatangwa mudasobwa imwe imashini doda amagara 5 smart TV ndetse na smartphones 5 muri gahunda ya tsinda pe kana kanyenyeri rero 5 6 9 kuva ku mafaranga 200 300 500 winjiye muri yo gahunda ligue eh wayibonye nayibonye ariko biteye isoni nago banga tungana riga hano nitungana ngaraho tuzangana wewe bavuga ngo za irishin effect iyi mibare biteye isoni muri ligue banzu rebe sibyo nuko uvuga ngo aya na amafaranga nka PSG sibyo ku cyumweru ihemba miliyoni 6 ku mwaka wa sezo yabo bari muri miliyoni 152 Monaco ni ikurikira ihemba miliyoni 2 ku cyumweru ku mwaka miliyoni 48 uretse gato Marseille ihemba miliyoni 2 n'utundi ku mwaka igahemba 38 none hizindizo ntago biriwe bashyiraho abahembwa ku cyumweru kuko Olympique Lyon ku mwaka ihemba miliyoni 1 na miliyoni 700,000 n'ibindi ku mwaka Kumwaka saleri aya niko cyumweru David ngaho kumwaka miliyoni 2 kuri Marseille nago Marseille yaba nago Marseille yabikuzeriyo ariko ni kukwezi ni kukwezi kwezi kukwezi miliyoni 2 birashobora nibyo reba difference iri hagati ya David niko yari yavuze ni kukwezi ya miliyoni ku cyumweru ya miliyoni 152 na 48 nibyo hano ane kigenje ni ngo mu buryo bworoshye iyo hafi Paris Saint-Germain ikubye hafi 6 reba ikubye Monaco hafi 3 ikubye Marseille nayo hafi 3 iyo ni 3 deja si hafi ikubye Marseille 3 ikubye Saint-Étienne nka 7 ikubye Bordeaux nka 8 Stade Rennais na za Roscrure ureba nkarene narire kiramo kicuza umuvandi mwano hepfo mu Kamenge urumva yo izamuhemba ngari iri nko muri 500 nayo ku cyumweru ayo ngayo Mbappe wenyine arayahembwa ipari cyane nka Stade Rennais 1800 ku cyumweru riri 1800 angaho wase kuga basaba abahungu bajya bacukumbura dore twe dutangiye gusaza bakazatumenyera makuru nkaya ngaya nina inaha birakoshye
no gucukumbura nokugira kamenye uti nyamukandagira mu kibuga ihemba ngaye ku cyumweru ko nako ku kwezi twebwe bahembwa ku kwezi oya ariko wabishyira no ku cyumweru ibi birashoboka oya wera ko twebwe duhembwa ku kwezi niyo mpamvu navugaga nti twabirekera ku kwezi ariko nanga na ubusumba ni ngubu ngubu wabubona apesho sanga kubye nk'iya kabiri nk'incuro nka zirindwi cyangwa umunani none se ego wabimenye iya kabiri wo nyamukandagira biragoye ko wayibona ariko izindi nyamukandagira munigeze kumbira zamani ko ngo ufite ibingo bije 3.6 billion ya kabiri hano bavuga ko nkari nka izo Kigali kuri zingahe 800 aya e 800 ariko byagera namurera ndumva nayo yavuze uyu mwaka 800 polisi 700 chacha ruri muri 600 numva ko urucaca epi ari rukubye gatandatu ariko kwa gatandatu imuhanga ivumbire zatumuka ira mishara agira ati ati none ugeze nko mu Butaliyani cyangwa mu gihugu cy'Ubudage mu Budage ona urebye Bayern ukaze barazazindi zindi cyangwa ziza Spezia na za Juve naho tatukonere bari kanahantu aburi bikipe binini nyine biba bifatika oya ntago byabura ntago byabura ariko mu gihugu cya Espagne no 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 ugereranya rwamagana wenda na nyamukandagira cyangwa gahutsiro ushaka gusanga ngamafaranga gasezi shize wenda Kiyovu yahembaga Emmanuel Arnold Okwi nabonye ubuhindi ikipe no muri Iraq kukwezi yari guhemba nk'abakinyi bose barwamagana bose Ibi byavugwaga kuri sarere y'umutoza nkadira. Atiriwe nagona. Ni mu mezi noneho. Yewe ni budget yana ma ikipe yanyu. Niko bigenda ku isi. Sanga rero ngo gicumbi ngira zamutse ngije ngo guhangana. Nshaka gushaka igikombe Desire ni kare kutubwira. Desire uje gushaka igikombe koko. Uzamutse. Nje guhatanira ko mu cicuro cy'ambere byibuze. Ubundi buraba ugomba gufungira aho ngaho. Ubukwiye gufungira aho. Icumi miruka ijya karere ka ikayigenye niba ari 18 niba ari veni izo dire zegwaga mu kwezi kumwe. Ngaho gereranya. Kandi yari yarize sarere net. Sibyo. Yari sarere net. Gereranya indi Freedom de Gakenye. Ni byinshi cyane rero muri tennis muri Australian Open umusore Novak Djokovic yamaze kugera muri kimwe cya kabiri kirangiza muri rusange nabyo ni inkuru imiravugwara muri tennis hano rero muri Premier League naho baraza gutora umukinnyi w'ukwezi nkuko muri Lyon Sport mukanya hamwe na score batubwira ko uyu munsi baza guhemba umukinnyi w'ukwezi no muri Premier League nabo baraza kuba batora umukinnyi w'ukwezi hagati ya Dan Burnley, Benon Johnson w'ikipe ya Nottingham, Riyad Mahrez wa City, Sol March w'ikipe ya Brighton, hakaza Marcus Rashford, David Raya wa Brentford ndetse na Bukayo Saka nabo baraza kuvamo umukinnyi w'ukwezi. Kwezi gushize. Watora nde? Onani nde witwaye neza? Kiri hagati ya Marcus Rashford, Bukayo Saka na Riyad Mahrez. Sol March yagize match nziza kuri Liverpool. Ariko ababandi ba ndabaha amahirwe kumurusha. Atuto tuntu mudushyire mu kuma page twadushyira murebe imishara ya amakipe ndetse n'amashampiyona atandukanye hirya no hino ku mugabane w'i Buraya. Tirukasa ko kano kizemo n'ikeza ngo aperi kubyo urucaca gatandatu. Yemeruka zamani umuntu ambira ko iri kuri n'amafaranga nagazwi n'ajya tangazwa ariko byavugwa ko ari 3.6 billion. Byaba ari igitangaza. Ndwana ni francs. Nani ndi chip ifite budget igera muri 1 million USD. Oya. Biragoye kuyibona hano mu Rwanda. Reka bavandimwe mbashimire cyane mwetwe turi kumwe twafatanyije gukino kiganiro. Shimire nabandi benshi bari badukurikiye abakunzi bacu hirya no hino
nabo tubashimire mwanya twahawe ndabona ugiyeze kumusozo tuzagaruka ku munsi weje ariko bagenzi bacu barakomeza kugeza ku mugoroba muri Sport Bar nabo babaganira byinshi ku mugabane w'Uburayi amakuru abagenda havugwa mu busesenguzi bwimbitse ku makuru yari ya ku mugabane w'Uburayi mu makipe mukurikira mukanya gato ya saa 8 ziruzura ubwo gahunda za BNBFM umwezi dukureke zikurikira baraganira kuri Liverpool mukanya nkuko mwabibonaga ugere n'abantu ko ndabona score n'umutanye korwa wacu aratubwira ko baraza guhemba ngo umukinnyi w'ukwezi muri Lyon Sport nyuma yo nyuma y'umukino wahuza Lyon Sport na Payet Lyon Sport yabagore na Payet na mbere y'imyitozo y'ikipe mbere y'imyitozo ya Lyon Sport ngo banateganya ko ikipe ya abo muri bahariya bateganya ngo kare no umwanya wo kwita noneho ngo banamurika ruvumbu nk'umukinyi w'ikipe ya Lyon Sport. Bakwita bamurika nk'umukinyi w'ikipe ya Lyon Sport ko byarangiye nabonaga mukanya amatice dusomere ngo arabaza ati yo ni inkuru nziza ngabonye impamvu yo kujya mu nzove kunywa score. Cyara kuri coordinateur w'abafana akwiye kuba hari. Wakoze cyane.